bikwiriye. Ibyo bivuze ko kugeza ubu yaba nyir'ubwite, abo mu muryango we cyangwa Leta y'u Rwanda bose ntacyo baherura ngo batangaze ku kutagaragara mu ruhame kwa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Richard Sezibera. Tahuka ijwi ry'ihoro nyarwanda ivugira i Washington DC. Nongeye kubaha ikaze muri kiganiro uyu munsi turi ku itariki ya 15 ukwezi kwa munani mwaka 2019. Ni Jean Paul nk'uko bisanzwe muri kiganiro bahaye ikaze. Aba rero ngira ngo mpite mbabwira ingingo z'ingenzi turi buze kuganiraho muri iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nkuko mubimenyereye kenshi editoriale yacu cyangwa se aho ibiganiro byacu tubiganisha byaraditahuka cyane cyane n'ibiganiro byanjye bwite, nuko mmeza gukangurira Abanyarwanda bamwe bagiseta ibirenge bakibaza hari koko Kagame ari inganza marumbu, bakitekereza yuko ntaho azajya, batekereza yuko kumurwanya ari ubwiyahuzi, kumurwanya ari ukwiteranya. Noneho natwe tugakomeza kwerekana ibipimo bitabeshya byerekana ko nawe ubwe noneho asigaye ari we ikimenyetso ubwe wenyine cy'uko ibyo tuvuga ari ukuri, ndetse ko ingoma ye iri mu marembera. Benshi nibyo bazacika intege mu bihe nk'ibi ngibi, abandi bazakora icyo navuga ko ari imibare itari yo cyangwa se miscalculations zishingiye kubona uburyo yenda yitwara mu ruhando mpuzamahanga cyangwa se imyitwarire ye mu madege yaba ari ya Rwanda ya cyangwa se ukohora hirya no hino kumva amadiskuru atandukanye, abamotive cyangwa se abalobbyisti be. Ibyo byose bigatuma bamwe bacika intege, kandi koko bose buriya ntabwo bahagurukira rimwe. Ariko icyo gusa dushobora kwemeranyaho nuko ibimenyetso bigaragaza ko nawe ibyo byose abikora ari nka bya bindi twita guterwa ikinya cyangwa se yitera ikinya, ariko ukuri arakubona. Ni muri urwo rwego rero mwabonye itangazamakuru ryo mu Bwongereza, ahantu mu Cyongereza navuga unlikely, ahantu utari gutekereza mbese ibintu bishobora guturuka, aribo bavanaho kagahu ka kantu kari gakingiriza, niko nagasobanura, bagenda bagakuraho ku bijyanye n'ibipimo by'ubukene cyangwa se ku bipimo mibare yariyo yose iba mu Rwanda, ariko bavuga ko bo batashobora kuvuga ku bindi bipimo cyangwa se ku yindi mibare, ahubwo bashatse kwibanda gusa ku by'ubukene kuko nicyo bashatse gukoraho raporo. Ariko n'ibindi bavuga ko binashoboka ko n'ahandi bishoboka, ariko ndetse batekereza ko binahari, ariko bavuga ko atariho bari buze kwibanda mu bipimo cyangwa se statistics, imibare bashatse gushyira ahagaragara niyo bakoreye ubugenzuzi, iyo rero akaba ariyo muri ibijyanye n'ikigero cy'ubukene mu Rwanda. Ibyo babonye ko byagenze ngo ibara umupfumu arabyumviye anga kuri aditahuka, nabo ubwabo uko babye expose yewe, ndetse n'abanyamahanga bamwe bavuze bati banze kuvuga amazina yabo kuko tuyavuze twatinye ko Kigali ishobora kwihorera. Reka rero ubutumwa bwanyu natangiye kubona, ni byiza ko dutangiranye ikiganiro. Reka rero turebe izi ngingo aho ikiganiro cyacu nubwo turi buze kukigarukaho kuri izo ngingo z'ubukungu ndetse n'ibimenyetso bindi bigaragaza ko iyi ngoma n'abatari bahaguruka batari bagira ku kabaraga cyangwa se iyo kuraje uwo muhati cyangwa se no kugira ako kanyabugabo kugira ngo baze bakore nk'ibyo abandi bamaze iminsi bakora cyangwa n'ibyo batubanjirije bakoze. Tubanze turebe inkuru ya Sezibera mwumvise audio twatangiriyeho yo muri VOA, ariko noneho mbabwire indi nkuru twashoboye kumenya ku bantu natwe tutari buze gutangaza amazina yabo. Batubwiye ko batwandikiye batubwira ati raditahuka, twarabashimiye cyane yiriya nkuru ya Sezibera. Sezibera nubwo abaye victime w'iriya ngoma,
ntabwo ari we mubi kurusha abandi. Gusa yagize ikibazo nk'icyo n'abandi bose bafite, bamwe nita ko ari ubujiji, abandi nita ko baba bavuga ngo buzacya bwitwa ejo, abandi bavuga yuko yenda baba barengera pozisiyo barimo, imyanya y'ubuyobozi barimo, ariko ntibatekereze ejo habo uko hazaba hameze. Ntabwo Sezibera ari we muntu wa mbere upfuye muri ya leta yishwe n'amarozi. Ati turibuka ejo bundi ubwo Mucyo Jean de Dieu, ntabwo abantu baramwibagirwa. Hari n'abandi benshi cyane ndetse bari bafatanyabikorwa na Kagame, ariko bose bagiye bapfa amarabirana. Aha twavugamo nk'umucuruzi w'umuherwe Makuza, benshi ubitaga Rwanda Form, niba mbisomye neza, nawe ntabwo yamurebeye izuba. Hari n'abandi benshi cyane abarimo bitwa ba mirimo, ndetse bakaba banavuga ko ubu abandi bazakurikira hari abitwa ba Damascene n'abandi n'abandi. Noneho rero ku kibazo ngarutse ku kibazo cya Sezibera, inkuru ibabaje nashaka kubagezaho kugira ngo n'abakunzi bacu babikurikirane kuri radio itahuka, kuko niyo ya mbere yavuze iyi nkuru ya Sezibera. Ndetse bamwe baravuga bati ibi ni ugushaka guteranya leta n'abanyarwanda bandi batari bajya mu murongo umwe na opposition. Byatwaye hafi ibyumweru bibiri kugira ngo abantu bemere yuko ibyo bintu ari ukuri. Ikiganiro wakoze uvuga yuko hari abantu bashobora kuba bararozwe, ariko bo mu nzego zo hejuru, ariko ngo bashobora kuzabyitirira indwara zisanzwe. Abantu batangiye kujya mu gihirahira ariko na leta ubwayo, benshi muri bo ntibari bazi uvugwa uwo ari we, ndetse bamwe bari batangiye kwibaza ko yenda ari bo bigiye kubaho, kuko bamwe basigaye bemera amakuru ya radio itahuka kuruta n'amakuru avugirwa ahangaha mu Rwanda. Uretse ko mu Rwanda nta n'amakuru ahavugirwa, kuko agomba kubanza akemezwa. Nyuma yaho hashize icyumweru mu kiganiro cyakurikiyeho, nibwo wavuze izina ry'uwo muyobozi mukuru, ndetse bigaragara ko yari amaze hafi ibyumweru nka bibiri atajya mu mirimo. Ibyo natwe twaragiye kubyikurikiranira, kuko twasanze bidashoboka umuntu nka Sezibera udashobora kwiteranya na Kagame. Ese yaba mujije iki? Aho mbaye mpagaritse kuri iyo baruwa, ndagira ngo mbabwire ko abantu batubajije bateri ko Sezibera ko mwavuze ko Kagame amwanga yamuhera iki ministeri? Igisubizo kigufi nagiyemo abantu bose nibaza ko nakivuze kuri radio itahuka, niba ntarakivuze kandi nabwo yenda gisubiremo, niba nako niba ntarakivuze yenda tukivuge ubu nonaha, nuko Kagame undi akunda ninde? Tureke na Sezibera, baduhere mu nzu ye kwa Nyiramongi umbwire uti aramukunda. Ibyo rero bikaba ari ibyo abantu bagiye batwandikira batubaza nyine impamvu Kagame ashobora kwica umuntu, ashobora guhemba umuntu umwanya nk'uriya ukomeye kandi atamukunda. Ubu rero bamwe baribaza ko koko kujya mu myanya iyi n'iyi ari uko bakundwa? None se bakundwaga kuruta Musoni James? Bakundwaga se kuruta Ambasaderi Gasana? Bakundwaga se kuruta? Ntabwo nabisubiramo, nagiye mbivuga kenshi cyane, ariko ubwo mpereye kuba hafi abo mushobora kwibuka. Ibyo se byabujije ko igihe cyagiye kigera hakaba impamvu haba ubwumvikane buke budashingiye yenda kuri ibyo bintu twita inkundo, kandi bagatandukana? Yenda bishobora kuba bishingiye no kuri paranoia ya Kagame ubwayo. Reka dukomeze iyi baruwa y'uyu muntu aratubwira ati nagiye natwe twagiye kujya kwikurikiranira, tuza gusanga koko ko amaze ibyumweru byinshi atagera ku biro, ndetse dusanga nta n'umuntu ubivuga.
ejo nibwo twamenye yuko umuryango wa Sezibera ufungiye mu kato entre parenthèse ari muri résidence civile mu muryango we ntabwo ari we ubu icyo twashoboye kumenya nuko nta muntu numwe wemere kugira icyo avuga agize icyo atangaza bishobora kubaviramo urupfu nta muntu numwe wavuga ibyazi cyangwa se n'ibyo atazi kuri Dr. Sezibera namwe rero mumbwire u Rwanda tubayemo urapfusha ukabuzwa kurira ukagira ibyago ukabuzwa gusurwa ubutekereza uwo muryango udashobora kuvuga kababaro bafite kugibera inyungu za Kagame bakaba badashobora no kugira uwo baganyira bivanemo mubabaro uri mu mutima wa mu mitima yabo none se uyu munsi ko ari Sezibera ejo Kagame yamenyereye kunywa amaraso azazana undi hazundi ibi byose gusura yosanga tuvuga ngo nundaragiye mwarakoze kuri radio itahuka byibura ubu abantu Kigali yo mutabivuga iba yarafabrice inkuru zidasanzwe ikaba yaratangiye kuvuga aho yagiye ikaba izavuga ko aho yagiye yenda yahakuye indwara njyewe Jean Paul nkongera ko bari no kumushyira mu ndege barangiza bakavuga ko yakoze impanuka muri Nyungwe ariko noneho raditahuka gusubiye ku rwandiko aho yabitangarije mwatumye babura uko bifata muri iki kibazo mwabonye ko naho batangiye kwitabaza itangazamakuru mpuzamahanga kugira ngo arigereza gusobanura ikibazo cya Sezibera badashobora no kubyandika no mitangazamakuru ya kubera ko bashyizeho gasopo ku bantu bashobora kuba ku nkuru ya Sezibera ni mwe mwenyine mwayivuga nta bandi bemerewe niyo mpamvu nahisemo kubandikira natwe nkaba nibaza rero ko tugutumikiye kandi tuzakomeza kubagezaho amakuru ajyanye n'uyu muryango gusa uri mu kato uri mu kato abantu ntibemerewe kugira icyo bavuga ku bijyanye n'uyu muryango iyo byose inkuru mbiyo izaza kuko n'ubu kuba bataramubika Sezibera ni ukubera ko yari umuganga amarozi yenda yashoboye kwiyitaho hakiri kare bigatuma asukuma igihe kinini ariko nta cyizere amakuru giye naherukaga ubwanjye nayavugaga ko ngo yaratangiye kweguka ari hasa natangiye kuzanzamuka ariko bavuga ko nawe ubwe atarazi ahari andi makuru twebwe twabonye atari inyandiko umuntu yaratubwiye ati muraza kumbabarira kuko iyo message yo iri kuri audio ntashatse gukina hangaha muri studio kubera ko amajwi y'uwo muntu udafite uburenganzira bwo kuyavuga nako kuyatangaza kuri radio ariko ndayumva nsubiramo ibyo yagiye ambwira noneho namwe mubyumvireho ku kibazo cya Sezibera mbabarire ku kibazo cya Sezibera kuri ya nkuru mwavuze nuko mbabarire nuko Sezibera yagiye ngo ashobora ko yaraherewe akantu hanze noneho ya bakaba bazi yenda ariko ashobora kugwa hanze ariko akaresista noneho bakamuzana aha i Kigali hutihuti mbabarire bakamuzana aha bazi ko
ashobora kugwa no mu nzira ko ntibyakunze ageze aha imana yakinze akaboko amererwa nabi ajyanwa Faisal igitaraganya ntabwo yahamaze kabiri ahubwo yakomeje kuremba abaganga barekomanda yuko ajya kwivuriza hanze ahari ubuvuzi bubarenze ambulance yagiye kumutwara yaraherekejwe n'abantu b'abajeneho nta n'undi muntu wari wemerewe kugera hafi y'indege yamutwaye yavuye ahangaha ajyanwa na jet privé ntabwo tuzi aho yagiye ariko no kumutwara bashobora kuba bararagiraga ngo yenda bamenye neza ko bamuhaye nibyo batashoboye kumuha icyo gihe mwikanje rero ubuzima bwe budasubiye uko bwari bumeze nubwo ari umuganga akaba yaritaweho bihagije ariko aya marozi barayavuze ko n'ingusho nk'uko bayita ntabwo twizeye ko azakira ariko nakira Imana izaba yamuhagazeho izaba ifite icyo ishaka kumubwira yenda no kubwira n'abandi bakiri muri iyi leta arakoze cyane umuntu undi watwandikiye ku kibazo cya Sezibera yavuze ati Jean Paul buriya ikibazo cya Sezibera cyatangiye kera cyane yagiranye ibibazo bikomeye na Nyiramongi nk'uko namwe mwabivuze ubwo yari akiri muri Minisante akorana na Dr. Binagwaho Agnes ubwo yabashaka kujya basahura umutungo wa Minisante akaba ari we muntu wihagararaho wenyine ariko ntamenye ko na Kagame birimo akagira ngo aropoza ayo maguye yazanwaga na Binagwaho kandi hari ahagarariwe n'ingwe nyuma yaho yaje kuhavanwa hari inzu rero yubatse iri mu bice bya za Kagugu niba nibuka neza iyo nzu rero ikaba ati ni mu bice bya za Kagugu iyo ngiyo ati ni inzu nziza cyane iyo nzu yaje kuzana ibibazo kuko hari umuntu wo muri ambasade nibuka neza izina washakaga kuyikodesha noneho baza kubimenya batumiza Sezibera baramubwira ati uriya muntu waretse tukamushakira indi nawe tukazagushakira undi mukiriya ko hari umukiriya wundi twebwe dufite waka kanya dushaka guha na kuko dufite inzu y'aka kanya dushaka gushyiramo abantu izo nzu rero ngo bashaka kubashyiramo zikaba ari izaba murefu cyangwa se za Jeannette n'aba muryango wa Kagame wa hafi atari ko Sezibera aza gusaba imbabazi avuga ko ari mu kibazo gikomeye cy'amafaranga ndetse ko yari hafi n'iyo nzu kwiteza ko byamufasha bamuretse ngo akubita ibipfukamiro hasi agakodesha uwo munyamahanga iyo nzu Kagame rero we niwe yabisabye Kagame arabimwemerera ko yabonaga nta kintu ya nta buryo yabihagarika ati ariko nyuma kuva icyo gihe nako nyuma yaho ntabwo bongeye kumureba neza iyo nzu yarayikodesheje kugeza ubwo itegeko rihindukiye murambabarira kandi nongere numve iyo audio y'icyo kibazo cy'amazu ati itegeko ryaje guhinduka nyihanganire gato ete bwana Jean Paul muraho natwe turakomeye nabashimira cyane kuri ibiganiro byanyu no ku kibazo cya Sezibera ati rero kuri ibi bibazo by'amazu uko byaje kugenda mbere yuko ambasade ya Maroc ijya gufungura ahangaha hari ministre umwe ngo bishobora ko ari Gatete wari wanegosiye aza kunegosiya ko abanyamisiri bagomba gukodesha inzu ye kandi amafaranga ari menshi cyane yagera ku 800,000
y'amadorari ku kwezi kandi ambasade ikodesha. Akimara gukodesha ministre amaze kujya mu yindi mu zindi gahunda, undi mu ministre aramufata arayifata amu ihakodesha abo bantu kuko uwo ngo atarahari ngo ndetse ku buryo aba ministre nabo habayeho n'indwano ku buryo aba ministre bahanganye bikagera no kwa Pilato, ubwo ndavuga amazina nkuko yabivuze. Nyuma yaho rero nibwo batangiye no kugira ngo bamenyeshe n'abandi bose ko abantu ba leta bose bakodesha amazu ya leta ari abakozi ba leta, amazu yabo ari amakozi ba leta bakabayikodesha abanyamahanga ngo batange ngo icyo yise preavi y'amezi atatu. Ubu rero ngo batangiye kujya bazandikisha ku bana bazo amakontra barahindura vuba vuba, ariko iyo babimenyaga nabwo wajyaga mu bihano bikomeye cyane. Bamwe ndetse banasabye no kuva muri za ministere ariko birananirana kuko babonaga ko ari cyo kintu bashaka, kuko bavugaga ati byatuma ahubwo ko jyewe nahitamo gukorera kuba mu nzu yanjye cyangwa nkayikodesha nubwo jyaba 5,000 ariko nkareka iyo gatuna mbwene. Ati rero bahise bohereza abandi bose muri za estate zimwe za ba Murefu na Jeannette, kandi yari ibintu bakoze bapanze neza cyane. Ibyo rero ni ibintu byabaye ahangaha, ni umutungo wa leta wose ujye mu nzu imwe gusa, niko bimeze. Abanyamahanga bakodesha ministre bajya babwira ko bazihindura ubana neza na Kagame bakamwemera akayandika kubana, ngo ibyo ni ibintu bimaze igihe kinini cyane. Ati rero ngayo nguko. Uwo rero akaba ari umuntu wavugaga muri audio uko nawe azi kiriya kibazo cy'amazu na Sezibera. Ni byinshi cyane mwabyumvise kuri VOA, abantu bavuze bati inkuru ya Sezibera yatangiye kunugwanugwa n'ibinyamakuru byo hanze kubera ko ataboneka kuri internet, kubera ko Twitter ye itagikora, kubera ko atakijya ku kazi, ndetse ngo bigatangira kubivugwa kubera ko bake banga ko Ubugande buvuga ko yarozwe, Abafaransa bakavuga ko babivanye hana. Tuvugisha ukuri, haba VOA, haba RFI, haba Jeune Afrique, haba abandi, nta handi hantu ayo makuru yavugiwe bwa mbere. Ayo makuru yavugiwe bwa mbere aha ngaha kuri Radio Itahuka. Itariki mwebwe murayizi, muzi n'isaha. Ariko ntibashobora gukota Radio Itahuka bavuga ko bagiye ari bya bindi Lieutenant Colonel Mugabo yavugaga. Ntushobora kuvuga bati byavuzwe bwa mbere kuri Radio Itahuka, ariko ukuri kurazwe, aho byavuye harazwe, aha makuru yanyuze barahazi, n'abasabye ko icyo kibazo kiba investigated barahazi. Ariko obviously ni kubera oppression y'u Rwanda, kuba operation kamivugiye mu cyongereza kugira naza gukoresha ijambo ritari ryo, iyo operation barabizi neza ko ariyo ituma badashobora kuvuga bati twabyumvise bwa mbere kuri Radio Itahuka, ariko abandi barabyandika muri za message bakabitubwira. Muri ikiganiro kandi turaza kugaruka kuri uburyo Kagame na FPR ari basigaye badukorera ubuvugizi, intambara bombori bombori muri Beka, intambara yiswe iy'Abagande n'Abarundi ngo irahondanisha imitwe hagati ya Kagame na Nyiramongi. Aho byabaye nyuma yuko bivuzwe ko Nyiramongi yaba yaraketse ko Kagame asigaye afite intege nke muri iyi minsi, bigatuma ashaka kugira ngo akontrole ibintu bijyanye na finances mu gihugu, ashyiramo abakozi bashobora kuzagera bakontrola operasiyo z'amabanki, abantu mu cyongereza bita nepotism, ibintu by'abantu baziranye kuzamura kana kamama.
ibyo rero nawe ngo amaze kubona ko atagifite agatege ngo nyuma yuko yakete ko ngo atakizera n'abavanye i Bugande nabo yita abagambanyi nyiramongi akaba ngo yarafashe yarateka in advantage atari ku intambara iri ahangaha muri Bekayo mushatse na opposition mwayivamo kuko nayo ubwayo ishobora kuzahirika ubutegetsi si icyo gusa ariko ngo gishobora guhirika ubutegetsi n'ubukungu nabwo aha bushobora kuzavanaho ubutegetsi nta n'urusasu na rumwe ruturitse amadini yo mu Rwanda nayo ngo ari muri gahunda yo kuzajya amanika ibendera rya FPR ku mu cyangwa ku kirangantego cyabo bakakibangikanya n'ibendera ry'itorero cyangwa se ry'idini mu zindi nkuru inkuru turi bugarukeyo ndetse tukanayitindaho ni inkuru ya Rwanda Day Rwanda Day yarasubitswe Kagame ku munsi yari kuzajya muri Rwanda Day yahisemo kujya mu Bufaransa mu nama ya G7 izaba ngo igamije kuzamura ubukungu bwa Sahel ibyo rero ngo bikaba ariko atari ukuvuga ngo nicyo cyatumye Rwanda Day isubikwa ahubwo ibyo nabyo n'urundi rwitwazo ariko uwo munsi Rwanda Day yari iteganyijwe hazaba hari indi nama ntabwo ari uko atanyaruka ngo ajye muri Rwanda Day nimubyumve nimubifata ukundi kuko murabizi ko n'igihe yazaga muri UN aribwo yakoraga za Rwanda Day muri Amerika ahubwo Rwanda Day igiye kuba amateka dufite amakuru yuko mwuzukuru wa ngurube yatangiye nako yahise ahamagara abantu ngo bakodesheje amabisi ati mugire mu maguru mashya niyo bishoboka munasabe n'amafaranga ya deposit mwari mwaratanze kuko hari amafaranga bari basabye ko bakodesha amabisi azatwara abantu ngibyo rero ibikubiye muri iki kiganiro kongeraho na message zanyu ndagira ngo murumva ko atari na byinshi bisigaye ariko ndagaruka kuri iyi nkuru ya Financial Times nyigaruka ariko ndabanza gufata iminota mikeya maze mwumve iyi audio ijyanye na nuriya munyamakuru Kagame yishyizemo wa France 24 aho avuga ngo niwe uri inyuma ya Financial Times mbabarire sinibaza reka noneho tubanze tuyikine maze tuze kugaruka mu isesengura we have to face our problems we have to confront our challenges and deal with them yesterday, the day before. Have you seen those? Some of you follow the news on. I was reading Financial Times. Did anyone read? Does anyone read Financial Times? There is something which says that, of course. Full of, I think someone tried to be humorous, but also with a tinge of sarcasm, and it meant something very negative. Where the headline is that Kagame. Wants or makes poverty debtor to his line. But what he meant was Rwanda
is faking data to show that things are going well when it is not true. This made the headline. But first of all, I wish I could make any data to my line, because my line, I'm convinced, is a good one. But at the same time, I'll bet with anyone that there is actually nothing fake or fabricated or doctored about the progress we are making. If anyone is saying that we still have problems to deal with, then he is right. Because we have many problems we have to deal with. There's no question about that. There are still many challenges we have to deal with. And we are dealing with them, and we will deal with them. And there is no news, there is nothing new about Rwanda having problems, and all of us working together to make a difference for ourselves. Then somebody else made a comment under that, said, you see, now Rwanda or Kagame are going to come up with a story that this is Western propaganda. Now, he's right on one point and not right on another. On one point that he's right is that actually there's something called Western propaganda. On that one, he's right. But why he said that also was to preempt anyone who would actually call it propaganda, because they are conscious that it is also there. But I will quickly go to another point. I can also tell where it is coming from. And by the way, before I reach that point, the same time that story is going on in FT, there are also many other stories that are based on facts, whether it is the World Bank, it's the IMF, it's the World Economic Forum, it's whatever you want that you can rely on, that says a different story. Also, if you follow news, the rating agencies, S&P, one of them, has actually upgraded Rwanda from B to B plus with positive outlook. This has happened in the same week. The same week about Rwanda, seeking data about improvements in poverty levels, and then these other stories as well. But I will tell you where it came from, I think, I suspect. You can find out. Do you remember
another interview one time I had, and asked somebody where she comes from or who she is. So it's like the fraternity out there is trying to rally and defend somebody, but I tell you what, that is my right place to be. I honestly enjoy these fights. And not only in words, but, and this is why I, when I'm talking to you young people, I really want us to be together in this fight, because it is a fight for who we are and who we want to be. About Rwandans, about Africans, and we have been so downtrodden, largely because of ourselves. Because one we have not addressed some of the things that ukareka nongere mbahe ikaze muri kiganiro uyu munsi, ariko mbere yuko njya kuri ya article ya financial kandi ntabwo ndi witindeho, murabizi ko mwayivuzeho byinshi, bekanze mwumve contradiction iri muri ibi bintu. Mwoka byaramwe ndagira ngo mwumve contradiction ihari, aho Kagame nizere ko iyo audio tuyifite nyuma yo kuvuga yuko babeshye. Ntabwo ndajya kuri discours avuze, tubanze tubyumve byose. Ni umunota umwe gusa, umwe mwumve Kagame aho yiciyemo, ariko bivuga yinyuzemo, aho yamaze kuvuga ati na mashyari badufitiye ni western propaganda, noneho yarangiza ubwe akahita yivamo, bazivamo sinzi impamvu Rutagambwa atari we yise bazivamo, cyangwa yenda kubera igitugu cyashobora kuba yaratsindagiye bazivamo. Reka twumve noneho akanga kuryitwa kubera iyindi migambi. Reka twumve ibyo yavuze, niba bitabasetsa ubwo ni ukuvuga ngo usina n'ikindi kintu gishobora kubasetsa. Baje tuzi ngo tuje mu mahugurwa ajya tukishyura amafaranga ngo nayo kwinjira, ibintu batari baratumenyesheje twageramo tugategereza abaza kudukocinga tukababura. Mbere na mbere babanje kutohereza mesaje zivuga ko bazaduha amadorari 197. Ariko n'uriya mu mujyi kuri Convention Center barantu barakubita 500,000 by'urubyiruko byuzura aho ngaho. Ikibazo cyari kirimo ni ibibazo byinshi. Icyambere, niba dufite urubyiruko rwumva rutyo rwirukankira ibintu, umuntu avuga ati njye nkiza abantu nkabaha amafaranga nkagira nto rukiruka rukajyayo, hari ikibazo. Ikindi abagewe ni ukuba dufite urubyiruko bya bindi nahereyeho byo kwisuzuma mukagira imico iranga abantu, nk'icyo ngicyo ntabwo cyashoboraga kuba ahantu hatari ikibazo. Ni ukuvuga ngo mwebwe nk'urubyiruko mubitekerezeho, ntimugashukwe gutyo gusa, kuko ishobora kuba bitabangaje. Right? Icyo kimwe ndakirangije, byagikurikirana n'ubundi.
ndakirangije problem solved. None se mumbabarire namwe mumbwire iyi donc ikimwe cyasobanura ikindi. Ikirwo rubyiruko gisobanura exactement imvano y'iri article ya Financial Times. Kuko urubyiruko ararubwira ati niba dufite urubyiruko mukwiye kuba n'ukubwira ati ntimukembarasinge leta yanyu, ntimuzajye kugitera urubwa. Ntabwo mwari mukwiye kuba mwumva ibintu nkamwe b'urubyiruko mukumva ko hari ibintu bimwe mutavuga kuko muranyomoza. Mwabyiyumviye? Ntabwo ari amagambo mushyize mu kanwa. Ndaza kongera kuyigaruka iyo audio, ariko nawe mumbwire. Agize urubyiruko ati ibihumbi bitanu niba koko bije bigakubita bikaza kuri uriya mujyi ngo witwa Convention Center kwa wise kuno mujyi, ati dufite ikibazo yagumye aho ngaho, ntaje kugishakira ku munyamakuru, ntaje kugishakira kuri Western propagandist cyangwa propaganda, kandi ubwe yavuze ati we have a problem. Kubona urubyiruko rw'abantu 5,000, ese ko ari ukubera ko urwo rubyiruko arwo rufite social media, ko ari uko urubyiruko arwo rufite Facebook, Instagram, rufite WhatsApp? Ugiye kumbwira ko iriya offer iba yaratanzwe ku buryo n'abakecuru babyumvira ku turadiyo twabo, bakumva abantu bababwira ati muze tubwire ukuntu dushobora kuba tuburira? Ukibaza ko hari kuza abangana gute? Ntabwo bari kuhakwira. Bariya babibonye ni abantu bari bafite access kuri information, bari bafite access kuri social media, bakabona niyo commercial bakazisoma bakarespondinga ko bazatendinga. Mwibaze n'abandi batayibonye on time. 5,000 Kagame na ubwari byivugiye ati 5,000, dufite ikibazo. Yes, none se urwo rubyiruko narwo rwazanye na Western propaganda, ariko yavuze ngo n'abantu bo hanze, ubwo nabo barashaka kuvuga ko ari abo babikoze. Wumvise ko ahantu ariho agenda yinsinuwetinga cyangwa se ashaka kujyanisha ibintu ngo amashyari? Kandi kuko abantu bakunze kubitubwira ati ibintu byose, imvura itaguye mu Rwanda Kagame ajya kuraguza, ati buriya ni abantu badufitiye amashyari. Bati niba hari urwo rubyiruko bati ni abanyamahanga buriya ntabandi, none se baguha amafaranga? None urashaka kuko batagira icyo bayavugaho? Reka ndaza kugaruka kuri iriya nkuru, ndabizi ko mwayiganiye ariko ndayigarukaho mu kanya. Ariko dusubire ku kintu kimwe gusa. Kagame nta ndwara ashize icyumweru tumushyizeho avuga ibintu by'uko muzi Icyongereza, mubona ku Kinyarwanda kumva umuntu avuga ngo umunsi azirumva nyine, n'abantu bazi bari creative bakoze za audio za bombori bo kuri radio rumuri bavuga nyine uburyo Kagame yiha kwigisha Icyongereza, babikozemo urwenya avec raison kandi. Ariko noneho kumva kimwe arabwiye ati mucu Kinyarwanda mugiye kugica mu gihugu, ntibavuga insha barangiza mu kimweru kimwe ukajya imbere rwa rubyiruko ugira n'ijambo na rimwe ry'Ikinyarwanda ubabwira ku bibazo bibareba bikomeye cyane, kujya kubabwira amafuti gusa ubusa igabira ubabwira ibintu ngo ukuntu ngo wakora spelling ko ntibavuga gusha, bavuga gushya. Ibyo se nibyo barashinga, bashaka kumenya ibintu biri muri Financial Times. Ubwo bukene uzabukora iki? Ntabwo bakeneye kumva uko babispelling, kuko ubabwiye aho bajya gushakira ibyo kurya naho bajya gushakira akazi barahazi, baza aho bagana. Va rero ku bintu byo kujya kuri indege z'urubyiruko cyangwa uruva imbere we kujya kugwicara imbere. Ntabwo ari nango bantu barakwandikiye nako bakoze raporo, ugiye gusanga mbese uravuga uti uru rubyiruko rwajemo intare
reka mvuge mu cyongereza iwe opportunité yo gusubiza abanyamahanga niko akora we yumva ntashobora guhamagara press conference ngo avuge ati ibi bintu turabyamaganye agatanga Q&A session kabatanga abantu bakabaza agatumira n'abanyamakuru ba France 24 agatumira aba Financial Times bose abantu bose open none bakabaza ibibazo iyo yangiza agatanga argument kuko kuvuga ko ibyo bintu barababeshye kutari ko byari bimeze nawe akavuga ati no iki kibazo kireba u Rwanda gishobora kudushyira ndanje gishobora kugabana urumanya byaba igipimo by'ubukene bwacu bagiye kubyerekana ukundi bitari agahamagaza press conference yenda reke no kuyijyamo umuvugizi wa leta agende uri yankota mushiki wacu niwe warajyaga hari akagira ibyo avuga ubu ngubu nawe ntawe ugihari ubu ngubu ngo ari ruhutsa arashimira Imana buri munsi yarangwagiye no kurokoka kubera ko gikize runini ubari muri Merci Kagame ariko yamusize nawo aho yamusize ni habi cyane nawe asigaye nawe nyine press conference azikorera muri intare ni bari board ni bari whatever conference room ni hasigaye ajya gukorera ubundi muri uburyo agomba kubikora nta kundi president ari kuvuga ati leta cyangwa se akajya muri abantu bimenyesha mibare niba ari imenyesha mibare bakagenda bakavuga bati twamaganye bagatanga iyo press conference iyo mibare imeze itya nta na kimwe gikora hariya burundi ruhande uretse za twitter zabo zimeze gutya basa naho babyemeye ushobora kuba ari gihe uri inyuma yandi ibyo bintu byarabaye ariko ntabyo nabonye ikintu cyari kuba aho kanya communication team ya Kagame igahita itegura response of course turabizi ko yaba ari ikinyoma ako ntabwo itegereza Kagame ngo agende ajye muri intare conference center ahagicara imbere y'urubyiruko noneho ahe information abavuga icyongereza gusa barangiza bagakandika kuri igihe ngo Kagame yashubije Financial Times really ikintu ntabwo ari guverinoma y'Amerika eh donc nukuvuga ngo oh ngubwo naje ahangaha ngo reka mbonereho noneho ngo kugira icyo mvuga ngo kuri article mwara yisomye ngira article ngo mwara yumvise ngo have you read it really tone yikwereka ko iri ya leta nta kigenda nta kintu gihari sinzi tukambasomere umuntu wanyandikiye ati genda shaka bakuru ba saviri ni wa muntu ukunze kutwandikira mu kiganiro aravuga ati njyewe ati turacyakeneye yanyandikiye ati do you need any additional proof ko muhora mubesha Kagame ko muje agategereza akababura ati njyewe nshakira address ya chef w'abasaviri mu Rwanda twivuganire of course ni sarcasm ariko icyo avuga muracyumva na muracyumva aravuga ko nyine ingoma yararangiye ati havuze ati abasaviri nabo bashobora kuyikuraho ariko igihe buri kintu kigira igihe cyacyo buri kintu nako kigira igihe cyacyo n'icyo gihe abasaviri naho ngubu ndumva ko iyi message bashobora kuba yenda bayifashe reka tuzabagaye gutinda tituzabagaye guhera gusa nanjye nemeranya nawe yuko ingoma yo ihagaze sinzi ikihagazeho twabivugaga ejo bundi ubwo bashyiragaho leta na mupenzi leta na General Mupenzi yari General Major bakamugira leta n'ejo bagiye kugira ngo ayobore ingabo tuvuga ko Kagame koko harimo confusion na handi yari yaravuze ko asigaranye naho ubwo yayerekanye faiblesses yari mbonera ko kwabwira ko hari umusirikare wanyandikiye akambwira ko ashaka kuzajya ambwira amakuru yo mu ngabo tukazajya tuyacisha hari niba twamwemerera kuzajya duhindura ijwi rye akatubwira ibibera
no muri yo department. Mu biganiro byacu biri imbere dushobora kuzajya dutangira kucisha ubwo butumwa bugufi bw'uwo musirikare. Ariko aho niho Kagame yarasigaye naho avuga ko afite control hamuhagazeho. Naho ubwaho hatangiye kuba a problem. Ariko si ibyo gusa. Byagaragaye. Ugiye ku kintu kiri damning nk'iki ngiki kigushize muri position uncomfortable. Warangiza ugatangira kuvuga uti mboneye hakanye. Really? Leta, reka ne gutsinda kuri iki kintu nakitinzeho bihagije. Ariko kira kintu cy'urubyiruko ubwabyo kuba ibyo bintu biza mu bakabivuga neza akavuga ati nyakubaho twaraje ahangaha tubeshye ngo bagiye kudutraining. Yarangiza we wenyine akavuga ati niba mugenda muri iyo nzira ubwanyu bakabahamagara mukaza ni ukuvuga ko dufite ikibazo gikomeye cyane. Murahaguruka bakababwira bati muze ati means yuko we have a problem. Ariko icyo mutazi mwebwe ni uburyo mushobora guhisha aka kabaro kanyu. Ntimwihe rubanda, ntimutume, ntimusebye igihugu kuko buriya mwaradushebeje. Urubyiruko nkamwe mwakabaye muzi icyo mugomba gukora. Deka iyo audio ni nko nababwiye ni amasegonda make, noneho nitumara kuyumva tuze kuri analyse nyayo ya financial. Niba dufite urubyiruko rwumva rutyo rwirukangira ibintu umuntu avuga ati nge nkiza abantu nkabaha amafaranga nkagira nte rukiruka rukajyayo hari ikibazo. Ikindi bagiyewe ni ukuba dufite urubyiruko bya bindi nahereyeho byo kwisuzuma mukagira imico iranga abantu nk'icyo ngicyo ntabwo cyashoboraga kuba ahantu hatari ikibazo. Ni ukuvuga ngo mwebwe nk'urubyiruko mubitekerezeho, ntimugashukwe gutyo gusa kuko you should be better than that. Right? Cyo kimwe ndakirangije tuzajya kuri cyane. Paje tuze ngo tuje mu mahugurwa kwajya twishyurwa amafaranga, tukishyura amafaranga ngo nawe kwinjira ibintu batari baratumye. Arababwira ko bagomba guhisha akabaro kabo mugapfira ibyo bitaga ngo ni ugupfira umukunjo. Mugahisha munda, mukaba bisha munda. Ishe munda, ishe munda. Mwereke abanyamahanga baze kubasoma mu bwonko. Eh, mukwiriye kumenya nibyo muvuga nibyo mutavuga. Convention Center. Barantu barakubita ibihumbi bitanu by'urubyiruko byuzura aho ngaho. Naho. Ikibazo cyari kirimo ni ibibazo byinshi cyambere. Niba dufite urubyiruko rwumva rutyo rwirukangira ibintu umuntu mumaze kuyumva bihagije. Reka tugaruke kuri iyi nkuru nayo turanyuramo twirukanka twihuta cyane. Iyi raporo ya Financial Times ntabwo ndi buyivugeho umwanya munini ariko ni raporo nziza kandi yazigije. Yavuze uburyo Kigali irwana no kumanipira imibare biriya bise gutekinika. Banza mu biriya article niba nibuka neza yaravugaga ko bamwe mu bavuganye nayo harimo David Himbara. Sinzi muri langage y'iyo article niba yarababwiye ati jyewe ibyo mbabwira nabihagazeho biri mu byo nanjye nari nshinzwe. Kuba rero anenga leta muri iki gihe ntabwo bituma atagira credibility, ahubwo c'est le contraire. Ubu ngubu afite credibility irenze yari afite agikorana na Kagame. Hariya uba ufite bias, ugomba kurengera umugati wawe. Yes, n'ubu avuga ko afite bias kuko avuga ati ni leta yitandukanyije nayo, ariko yabikoze bishaka, ni shwa yafashe.
kati nitandukanyije na Kagame choice so aje kandi iki kintu Yesu bavuga ngo ni bias kubera ko yenda batakiri kumwe nawe ariko ntabwo ingana n'umuntu wandika arengera umugati we uri mu butegetsi urengera position afite uwo bafite bias iri unquestionable urumwe wakubwiye ati jewe dere icyo twakoraga nibi ntabwo wamuhakanye kandi ntabwo uvuga gusa ngo impamvu ngo uteme ibyo yavuze ngo nuko ngo avuga ngo ntajya avuga neza leta y'u Rwanda byo nibihagije none se ayivuge niko kazi ke mwige mufite gahunda yo kuyivugira neza mujye muyivugira neza ikindi ntabwo yavuga ibyo atabonye cyangwa se afite ligne editoriale yo gushaka ibitagenda neza tout simplement kana byo niko diba ryo twese yafashe nabyo ntwamubirenga ni wabimurenganyiriza nushaka wenda kureba nibigenda neza nabyo muzinvestise muri ibyo bikorwa bye ariko ntibivuga ko atari credible gusa ngo kubera anenga leta ibyo ntabwo ariko bimeze reka twirengagize ibyo bavugaga bya kampanye 2015 yatumye bagiye gukora nako bavuga ko barebye uburyo manipulation yakozwe iyo ni timing ya iyo evaluation cyangwa se nubwo bugenzuzi ariko ntabwo ariho bihonyine byabaye bo bavuze igihe bakavarinze na trigger yabaye igatuma bareba nyine bashaka kujya deep bakajya kurebaho fabrication zakorewe n'impamvu yatumye babikora bafata mu gihe cy'imyaka igera kuri 4 imyaka ishyira 2015 basanga byarabaye manipire nongere mbisubiremo ntabwo ari ubukene gusa buri manipire mu buvuzi manipulation irahari mu bya mitiweli harimo manipulation y'ubwoba mu bijyanye n'ubukene manipulation education nabwo manipulation idasanzwe ubwo bamaze gukora iyo bamaze kuvuga ko bishoboka ko harimo ibintu bya manipulation World Bank banki y'isi nayo nise umufatanyacyaha na Kigali kandi murabizi uburyo babikoramo ba lobbies bagomba kugeza miliyoni n'amamiliyoni kugibukagamo burerya byinshi cyane hari abantu bamugeza kuri izo za miliyoni 500 bavuga bamuhaye mu minsi yashize muri 2018 amaze gupresenta iyo raporo yuko yagabanyije ubukene ibintu byose ari munange ari paradizo mu Rwanda bamwongereye amafaranga World Bank yabanje kudefenda position y'u Rwanda ngo muri page 25 isobanura ko ibyo bavuga atari byo ngo bakorana na statement bo cyakora administration barayizi bakorana na statement mu kwezi kwa kane badefenda position yo guha Kigali amafaranga ko batemeranya n'iri ziriya findings z'uko ndibuze kuzigeraho zatanze ayo maraporo ko ibintu biri manipulated cyangwa se biri fabrique ariko ikintu kimwe nabonye nkavuga ni haleluya ikintu kimwe cyonyine nuko firm cyangwa se abantu consultants bo Kigali yahaye cash kugira ngo ibafashe kudefenda position yayo nabo banze kwa provinga ibibare yo statistics z'u Rwanda consultants ntabwo ari ikigo cya leta ni ikigo kiri independent icyo kigo mwaragisomye kitwa Oxford Policy Management ni ikigo cyo mu Bwongereza gikomeye kimwe aba consultant ariko bo bazi ikintu bita ethics bashaka kujipadizinga akazi kabo kuko ntabwo ari u Rwanda aba consultingira bonyine bo babaha ruswa gusa bati mutwandikira raporo nzi turabaha amafaranga baravuze bati twege ntidushobora kurindorosa iyi raporo iyi statistics ntidushobora kuyohereza ntidushobora gushyira signature yacu kuri iyi raporo ngo tuyijyane muri World Bank ariko mwongere mubyumve neza ko ari team ari consultant consultant company yabaye hired cyangwa se yahawe akazi na leta y'u Rwanda uribaza uhaye umuntu akazi ni urimo kukunyomoza avuga ati no birarenze
kandi uko bakora ubundi busanzwe nk'izi consultants company nta nubwo baguhutaza barakubwira ati ibi twabigira gutya bimeze uku bimeze uku bimeze uku noneho niba hari nibyo bakure komanda ko wakosora ukabikosora no ntabwo ariko byagenze ntabwo ariko byagenze bo basanze ibintu birenze baravuga bati twe ntidushobora kwendorosa iyo raporo uribaza iyo OPM ariyo Oxford Policy Management ikanga gukora endorsement y'abantu babahaye akazi ba bose baravuga ati izina ryacu riri at stake ntidushobora kubabwira otherwise mwihangane sorry bahita bagenda bazinze ibintu byabo n'urumva rero ko ni ibintu niyo bigeze aho ngaho biba byarenze ihaniro ntabwo ari abo gusa World Bank hari raporo yasohotse yitwa mbabare reka ngire iyo raporo narayimprimye kuko nagomba kujya ku kazi aho nayisomeraga ntafite yenda umwanya wo kuza kuyisomera mu rugo hari raporo yasohotse nayo iteye ubwoba yajyanaga niyo ngo ikomeye cyane yitwa Review of African Political Economy iyo ngo yari irimo ibintu simusiga kandi ababigenzuye baraba expert batafite aho babogamiye ngo ariko ngo byanyonzwe n'uburyo ngo u Rwanda rwabishyizemo imbaraga ndetse n'uburyo iriya raporo ya World Bank yabihakanye ngo yivuye inyuma iyi raporo rero yari yakemanzwe nako bamaze gukemanga ibyo bintu iyo raporo ngo yari raporo ikomeye cyane World Bank ntabwo izigera ivuga ko itabimenye ntabwo izigera ivuga ko itamenye ubwo bukene buri mu gihugu ahubwo yarabwirengagije mu bindi biri muri iyi raporo bimwe bike cyane ushobora gushaka kumenya nuko abakozi b'iyo Bank Mondiale bandikiye banki barabwira ati dufite ikibazo cy'uko reputation yacu iri mu kibazo niba u Rwanda uburyo rukora ibi bintu bikomeje kuri uyu murego abo bakozi ba banki bari abakozi batanu ngo babyanditse kuri tariki ya mbere z'ukwezi kwa 12/2015 Rwanda kwa rwandikira perezida wa Bank Mondiale ngo barwandikiye ngo Jim Yong Kim wari perezida wa Bank Mondiale bahakopi n'uwitwa Makhtar Diop na wari vice president ariko ushinzwe Afrika bahakopi n'uwitwa Diaretu Gaye wakaba ariwe ushinzwe ari country director wa n'umuyobozi umuyobozi ku rwego rwa Eritrea, Kenya ndetse n'u Rwanda ushinzwe ibyo bihugu Eritrea, Kenya n'u Rwanda ariko muribuka ko ahantu ndabisomye nibuka ko aha ntabwo ariho Ange Kagame yakoragamo internship uzajye kuri Twitter ye n'ubwo ibintu bihari abo bantu rero bageze aho ibyo bavuze ntibabiha igisubizo ngo ndetse baravuga bati ubwo batazishubije nta bindi turi bukore ndetse na banki nayo iravuga ko itazabikora ngo impamvu twatanze u Rwanda kutavuze abari bo nuko naje kwa tuzi ko leta y'u Rwanda izava hariya ikazi kadutera ikibazo ikaba yanatangira no kuduhiga umwe mu bantu banditse iyo raporo ikomeye
yavuze ko batashatse kuvuga amazina yabo bavuga ko byaturuka ariko babahaye byose bihishe birimo ibyo bintu yenda navuga ni iyo ntihagije kugira ngo bahite bahagarikira Rwanda imfashanyo cyangwa inguzanyo ariko irahagije kugira ngo ukore investigation zindi ujye kubaza abantu ba Oxfam policy management ujye kubaza n'abandi uvuga uti natwe nka bank ntabwo turi gukora investisi amamiliyoni 500 tutabanje kumenya ahandi hantu abandi bantu bashobora kuduha raporo y'independa kubikoreshereze y'aya mafaranga ariko World Bank se bamwe bimwe n'inguzanyo kuri mwebwe se muzayishyura Kagame yarapfuye cyangwa rirahe iki ngibyo bibatwaye iki cyangwa igihugu kikaba bankrupt bo ntibahomba igihugu kiba bankrupt obviously ubwo nyine bigatangira kuri zero uwitwa Diop uwo ngo nyine wari ngo Mr Kim yarayifashe Brother Bank Mondial Bank Mondial na Diop na Gaye ariko bavuga ko kwera ko batazi ngo yagomba kunyura mu nzira ngo system yitwa official whistleblowing system ariko bemera ko bayibonye ndetse banemera ko bamenye yuko leta y'u Rwanda ikorana ibiganiro kuri iyo debayi iyo mibare na OPM ya indi navuze some policy management ariko bakavuga ko bo batari bafite uruhare muri ibyo biganiro ngibyo rero iby'iyi raporo mwiyumviye i Kigali ntabwo ari imvura babwiye raporo mwayivuzeho bihagije ariko yavanye yashyize hanze ibintu bya leta y'u Rwanda ku buryo n'abavuga ko ari cyo cyatumye Kagame atajya muri Rwanda Day bifite ishingiro rikomeye cyane kuko ubundi nta nubwo ari nawe Rwanda Day yagomba kubaho byanze bikunze kuko si wo bwa mbere Rwanda Day zibayeho na Kagame atazigiyemo hari nyinshi ajyamo cyangwa izindi ntazigiyemo cyangwa akaba yanareka zikanabaho yazijyamo cyangwa atazijyamo ariko ibi biragoye kubihanduringa iyi raporo rero no kuyishimira n'abayikoze bagize kuhaje ariko no kubivuye mu gihugu cy'Ubwongereza nabyo ntako bisa gihugu giteganya gukora Commonwealth inama ya Commonwealth mu kwezi kwa gatandatu mu Rwanda mwaka utaha igihugu gitanga amafaranga niba atari cyo cyambere ahubwo ngo gitanga amafaranga y'imfashanyo menshi ku Rwanda kikaba ari cyo gitanga iyi raporo ngibyo rero ibyo njyewe nasanze bikubiye muri iyi mibare ariko nyiri ku mibare itari ya noneho ya World Bank n'ubukene tuzi ko bumaze abantu baratubwira bati Kigali niyo niwo mujyi bareba gusa ibindi ntabwo babizi abantu kuko bari Kigali barakize cyane ariko ubukene buri hepfo hariya mu biturage urenze imbibi za Kigali ntabwo bushobora gusobanurwa ndetse bashobora kuzashyiraho na za bariyeri zo kubuza abantu kuzajya bajyayo iyo mibare rero Bugesera nahoze nsoma imvaho nshya uyu munsi Bugesera iravuga yuko ngo mutuelle de santé igeze ku kigero cya 57.57% rero ndabagerera kuri iyo nkuru ya imvaho nshya 57% mwibuke ko Kagame we ari on the record avuga yuko mutuelle yari North Carolina ahangaha babwira ko mituelle iri ku rugero rwa 90 na ubwishingizi mu kwivuza noneho hari izindi nkuru nyinshi zitandukanye ariko iyo nashaka kugira ngo mwumve ni iki kintu cy'imvaho nshya 57% ariko hari byinshi turibuze kugarukaho ndagira ngo mvuge kuri iki kintu cya 50% na 57%
yomuri yomubugesera naho mumbwire 57 niho niba koko ari 57 bya bindi bya 54.3 bya bindi byishije 99 bishora kwa bivaye mugesera honyine nubu ngo kampanye iracyahari yo kugira ngo bakomeze biyongere no kuvuga ko ni kimwe cyakabiri kandi mwibuke n'iryo tekinika ririmo none bakavuga bati ese ko byari munsi ya 57 mu mezi birashize bayageje noneho mu mezi abiri yonyine barengeje igipimo kiri bageje ku gipimo cya kimwe cya kabiri donc 57 kuzamura ati ntagashe abantu barabaza ati ntabwo mwaba muri out of touch atari ko abantu bakorera imbere abandi bavuga ko bafite igihe gihagije cyo kugera kuri 99 mu kwezi kwa cyenda mwabyumvise ko imihigo babaye bayisubitse kuko amatekinika ntararangira nyine ngibyo rero ibibera mu Rwanda ayo matekinika ari yashingiye ku bibare turaza kugaruka ku zindi nkuru hanyuma ariko ku by'imibareho murabyumva ku gihugu cyacu cyo nibyo nyine barabatahuye ngibyo rero iby'iwacu ku bijyanye ni mibare reka ngaruke kuri iyi nkuru ya Rwanda Day nayo yenda ndi bumare iminota nk'itanu ine maze abashaka gutanga ibitekerezo nabo bagatanga ibitekerezo byabo Rwanda Day yari yateguwe yarangije booking zose zarakozwe ubu bariho barasaba amafaranga yabo ariko ntazaboneka murabizi ko hari hasigaye iminsi ngahe ngo bibe ntibashobora guhindura gahunda ni ukuvuga ngo bayatayemo amabisi nkuko nabibabwiye batangiye kubabwira ko nyine bashaka irindi soko ariko nabo kubera uwo munsi bafite amafaranga bagomba kwishyura abacumba bari bategetswe kugurira amatike abandi bantu kuko basanzwe babigenza abo nabo bayataye matike benshi barayahombye yari yarabonetse abandi ba abatari abataye numvise ko n'Ubudage hari abantu benshi bari batinye kuza bari batinye kuza kw'abo bantu benshi muri kiriya gihugu ariko ngo abashumba bo mu Rwanda benshi bari basabwe kugurira abantu amatike batishoboye kugira ngo baze bavuge ibyo bintu by'imihigo obviously Financial Times ntabwo yaje mu gihe cyiza ni embarrassing nibyandikagame babwira ati byumenye ibyo muhisha none ubu ngubu ntacyo bagihisha ariko reka tujye kuri communication ya Rwanda Day nicyo kintu ubundi nyamukuru ndagira ngo abafite iyo page ndabizi ko mwese mwabyakire mujye ku magroupe yanyu yenda mfate amasegonda makeya kugira ngo mbahe umwanya mu rocketing mufate iyo karatas urwo rwandiko nduhungira iki yanditse hari hamwe bigera ukavuga utari ko harya Kagame ntitumube nawe ntitumurenganye ukavuga uti rwose rwa bujindiri nawe ko atari imana uvuko ko nibi ngibi nabyo tuzabimubaze ariko tukwiye kubibaza none se appointing authority ni yandi ninde wabashyizeho ariko si bagushyizeho umwanya nawe ukananirwa kudefanda na position yawe Kagame harya we ku bundi akuri ikindi akora ni iki ndagusabye ngo murebe letterhead cyangwa se urwandiko rwanditse ndizera ko mwamaze kurubona n'urwandiko rufite ibishushanyo meze nka Jeux Olympiques donc urwa Rwanda Day tugabo dutatu tumanitse amaboko amaye amafoto mugiye bona ku bintu bya Olympique nuko biri mu ibara ry'ubururu n'ibendera yenda y'u Rwanda simbi urwo rwandiko ngurube nako mwene mwuzukura ngurube niwe warushyizeho signature arushyiraho na kashe ya ministeri y'ubanye n'amahanga ni urwandiko ruriho aho kashe ya ministeri y'ubanye n'amahanga iriho iri na signature ya Nduhungirehe yanditse kuba bavuga ngo nakazi cyangwa nk'akazi kubanye n'amahanga ashinzwe
na cooperation na wa East African Community ruriho dokyo kashe numvise bavuga ngo ama tract bavuga bakora reference kuri rwa rwandiko abacitse ku icumu bandi niba hari tract ahubwo icyagombye gufatwa na tract nikiriye nange nabanje kugira ni tract sanga kuri Twitter naho birahari ariko ashyiraho kashe ku rwandiko rwanditseho ko ari titre ya Rwanda Day ntabwo ari ya ministere ntabwo ari head paper ya ministere ahubwo ni ibyo bintu byanditse ngo Rwanda Day head paper ya Rwanda Day barangije bashyiraho kashe ya ministere seriously ikindi uwanditse akomunika Rwanda Day ntabwo ari we wanditse ayi cancelling ibyo ya administration mwayibonye hehe mwisobanura mute watumiye inama siwe wayiburijemo ibinyamakuru mu Budage byo byo byatangiye kwandika mu Kidage titre zivuga ngo dictator Kagame ibintu byinshi tekora uko nababwiye Kagame ategerejwe muri France kuri 24 ejo bundi ndabona Serge niba ntibeshye uri muri studio yes Jean-Paul Serge Justin Serge urahari ndabona hari commentaire ufite kuri izi ngingo niba ntabwo ndi buvuge ngo ibi niko ntabwo message nayikurikiye ariko niba ari kuri ingingo ya Rwanda Day cyangwa se kubyo twa tu niyo mvuyeho ya Rwanda Day cyangwa ari biriya bya financial cyangwa se n'ikindi reka nawe nguha akanya ugire wibonereho nawe kugira icyo ushobora kutubwira niba hari ndi contribution ushobora gutanga Serge ndibaza tugufite neza ijambo ryawe urakoze cyane Jean Paul nagukurikiye kuva watangira ngushimire kuko ikiganiro cyiza ntabwo umuntu yabura icyo avuga reka mere kuri Rwanda Day no kugukosora gato wenda ariko ntabwo dutandukanye Rwanda Day ubundi ni brand ya Kagame nta wundi ushobora gukoresha Rwanda Day usibye Kagame wavuze uti hari izindi yagiye ziba ariko adari oya ndagukosora nta nimwe yabaye kuko Rwanda Day ni brand ya Kagame mbere byitwaga convention Rwanda convention cyangwa ibintu nk'ibyo bihuza abanyarwanda diaspora something ibintu nk'ibyo so impamvu rero ni yasubitswe nuko ni brand ya Kagame nta Rwanda Day se kuba Kagame atari we umushyitsi mukuru kuko yamushyiriweho mu mwaka 2011 ihuriro ryakimara kuvuka bashyira imbaraga muri diaspora kuko baravuga bati abagabo banditse Rwanda briefing barahunze bashinze ihuriro nyarwanda batangiye gukora ubukangurambaga hirya no hino Rwanda Day yavutse kugira ngo Kagame atanguranwe abanyarwanda bari muri diaspora niyo mpamvu rero nta Rwanda Day ishobora gukoreshwa Kagame atari we nyirubwite nk'umushyitsi mukuru icyo remera ngo nawe kandi waravuze ntabwo gukansoringa Rwanda Day ariko afite G7 niba nibuka neza uko wabivuze kuko ubushize iyo nagiyemo mu Bubiligi Igan nabwo yari yaje mu nama ya European Day arangije kuko yagomba gutamporiza ajya mu Busuwisi ku cyicaro cya FIFA ajya mu Burusiya niba nibuka hashize imyaka nk'ibiri mwaka 2018 17 igama mu Bubiligi munyibutse hashize igihe so urumva ntabwo inama yiriya izajya mu Bufaransa niba muza gukora Rwanda Day n'ubundi aragenda kuko indege ibiguruka amavuta arimo nta kibazo ni imisoro y'abanyarwanda ahubwo wenda agenda kugira ngo mbivuge muri iyi angle yindi ko ni ibibazo bihari niba hari umuyobozi wo mu Budage iri mu Rwanda hari ikibazo cya Ebola mu karere hari concerne z'abanyaburaya ku bantu baturuka muri Afurika cyane cyane Rwanda Day Kagame yashyizweho n'abantu bagera ku 200 b'abacuruzi ba maneko bagomba guturuka mu Rwanda bose sisiteme y'Abadage rero urumva ko ifite izo mpungenge
kandi nubwo twe tuvuga tuti mu Rwanda barabeshye ntago bavugisha ukuri aba bazungu nibukagira ngo ntago bazwe tuvuga niki kiganiro ukoze ijoro ubu barimo baragi translate mu kidagi inzego z'umutekano z'abadagi national security zabo zirimo zirabyumva nubwo batatubwira ko batwumva ariko baratwumva ibyo tuvuga ku Rwanda byose barabyumva bakumva na opposition iravuga iki uziko turimwe muri radio opposition mu Rwanda babitega amatwi uyu munsi rero wabonye ko umwuzukuru wa Ngurube Budome yagiranye ibiganiro n'uyu muyobozi w'abadagi uri Kigali kuba Rwanda Day isubitswe ntago bintangaje ahubwo ikibazo bavuga uti tutaramenya ni impamvu uzireze ko bamanipira bashyiramo agafaranga bashyiramo na ruswa bagerageza kwigurisha ariko kuba bavuga bati yasubitswe n'ikibe no mu Budage ni ikibazo nabonye abantu benshi hirya no hino banatwandikira bati iki ni igihombo ariko ntago byakantangaza igihombo se n'ubwa mbere mu kibonye abantu baba barapukinze hoteli hakiri kare baba baratanze amafaranga yabo kuri ayo mabisi batwara cyane ibindi byose bigenda kandi urabizi neza Jean Paul abanyarwanda cyane cyane ntange nishyiremo ibintu byo gufata silence ntabwo dukunda kubimenya ubukinze hoteli uziko uzagenda ukavuga uti amafaranga ya silence nayo iki ku munota atangi bakagama ati sinje bati Rwanda Day irasubitswe tekeza abanyarwanda rero frustration bafite muri diaspora ariko baraza kubabwira ngo ni intore intore niganya yihesha agaciro intore nkuru yagize ibibazo barajya muri cya gipindi cyabo kinjya mvuga kimeze nka systeme y'ubwami yagarutse bababwire ko intore rwose itaganya yagize undi muhiga ijya kwisa noneho bati mwihangane muhombi cyo ni icya mbere ikindi cya kabiri nagira ngo ngarukeho ni ku bintu birebana n'urubyiruko wavuze ejo ntabwo nabashe kubivugaho ko nabashe kuboneka mu kiganiro cya Kabagema gato naba Ange na Mbaduko Kagame yagaye urubyiruko rwagiye muri kiriya giterane cya CK uriya munyakenya 5000 wabivuze neza cyane arabwira ati dufite ikibazo ese icyo kibazo cy'ubushomeri yakibakemuriye ku buryo batazongera kwirukanka babajya gushaka iyo ndonyi kuko abo tuganira uyu munsi Jean Paul mubwiye abantu banyandikira mu Rwanda buri munsi bambwira bati turashaka ko muduha akazi tukabakorera nkababaza ariko muza abo turi bo batari ko muri radio ikorera muri Amerika ntabwo bazi abenshi nubwo bazi ko turi radio iyo bagufashe uyumva cyangwa bumva ibyo tuvuga abantu baburirwa irengera abantu bicwa abantu abanyarwanda barashaka imibereho yabo mu munsi ku buryo iyo abonye wandika hariya aravuga ati na nizi itangazamakuru ndashaka kugukorera ariko ugasanga arabikubwira kuko ashaka amaramuko yo kugira ngo ube wamuha akazi agukorere ariko atareba na danger byamugera kuko agiye kuripotinga ibitavugwa nawe ndeba Human Rights Watch cyangwa n'indi miryango y'agateka na muntu itabareza uyu munyamakuru w'uburi birengera kugeza magingo ya Rwanda Bureau of Investigation atubwiye ko yagiye muri Uganda ko ari wayahungiye ariko umuntu arahunga se ntamenyekane imiryango mpuzamahanga cyatabariza abanyarwanda bakomeje kubura umusubizo so ubushomeri ni ikibazo gikomeye ariko ibindi nabikunda kuko abanyarwanda urubyiruko nubwo zikuraho Kagame ikintu nabonye rero Kagame asigaranye ko ntashaka gutanga imyuka ku rubyiruko ahubwo Kagame ashaka kugira ngo yumvishe urubyiruko ko rugomba gushinzagira gitore akaba afite uwo bamurikiwe nawe ushaka kugira ngo azane imigenzo ya cyami niba Kagame abaye umwami nibyemerwe bimenyekane ko umwami aravuga rikijyana kandi umwami arica umwami ni utanga ni ugaba ariko ibintu barimo gushyira mu rubyiruko amateka ya cyami rwose ku ngoma ya cyami byari ibi ejo mwahoze mubibona hariya mu ntare ku kicaro cya FPR Inkotanyi ukibaza uti urubyiruko rufite ubushomeri urubyiruko rushaka imirimo urubyiruko rwagiye muri KCC n'uburyo rwatakaje amafaranga yarwo kuba barwe escrotse harya iriya nyubako si ya Kagame none se wigeze ramburutsa amafaranga yatumye bari abanyakenya n'iriya movement muri kenya ivugano ntibafungurwe bari bafashwe bigeze bavuga bati aya mafaranga ni amafaranga mabi cyangwa barayankeshe barayabika Jean Paul nicyo nagira ngo mvuge ku rubyiruko cyane cyane ku by'umwihariko kuko nirwo ruduhangayikisha n'impinduka twifuza turyifuza kubera urubyiruko ruhari ruvuga ruti nta heza ejo hazaza impinduka rudukeneye igomba no guteza ku rubyiruko rw'abanyarwanda
tukarwerekaka ko dufite ibisubizo ataravuga ngo nimpinduka gusa zo guhindura ubutegetsi n'urubyiruko n'urwitabweho. Hari ikibazo cy'iyo mibare wavuze kuri Financial Times, ntabwo nabigarukaho. Wumvise cyangwa sinzi niba wabigezeho igisobanuro cya Tom Wilson wo muri Financial Times avuga ati nge ntabwo twakoze investigation kubera u Rwanda cyangwa ibyo Kagame avuga. Turarwanya kino kinyoma cyo kubeshyera Abanyarwanda ko bavanye mu bukene kandi ubukene bukomeje kwivugira. Ubu tuganira kandi n'ibintu wenda mubyumve neza, ntabwo turabiye agaciro cyane ngo tubikomerewe. Mu kiganiro nagize kuwa kabiri John Rwangombwa nibwo yavugaga nyine ko u Rwanda rwatangiye mu 2000, avuga ati bwabonye ubuyobozi mu 2000, abajenosideri basahuye ubutunzi bw'igihugu batwara amafaranga yose muri Banki Nationale, Kagame araza ashyiraho visiyo u Rwanda tuvuga ubu ngubu n'urwo mu 2000, ntabwo tuvuga urwa 1994. Nkunda kubikubaza nti wabaye muri RPF uri umwe mu bantu batana n'ingera ngaha kuko uvuga ibyuzi ufite na source udashakisha, ntabwo bimeze nk'abandi bajya mu gushakisha kugira ngo bamenye bavuga. Nk'iyo Rwangombwa avuga ngo economy bavuga yivugira uyu munsi ubutunzi baheraho kuvana Abanyarwanda mu bukene, iko opportunity iri mu Rwanda akavuga ngo bitangira mu 2000, uribaza uti kugendera kare kugera muri 2000 u Rwanda rwari ruri he? Ese ntabwo muzashinjana bizimo nk'uko wenda yabagaranyerezaga imisoro y'Abanyarwanda atabavana mu bukene, Kagame akaza n'agahita bavana mu bukene. Hari ikintu kitwa ubyiciro by'ubudehe n'ubwo bukene wavugaga mituelle de santé, uvuga uti ibintu byose biri manipire mu Rwanda. Hari uwanyandikiye ati manipulation ni ahantu hose, ati iri everywhere. Kugera no muri relation gushaka ko mukundana ni manipulation, bagutegeka urongora bakagutegeka udivorusa. Antanga urugero ubutumwa ushaka kwabonye ati na Ange mariage ni manipulation. So wavuga ibyo bya manipulation ukavuga iby'ubukene, bavuga ngo bavanye Abanyarwanda mu bukene, ariko uzi kubona umuntu akubwira ngo nakuvanye mu bukene udashobora kurya, udashobora kwivuza, udashobora kujyana umwana we ku ishuri, kandi bakakubwira ngo emera ko twakuvanye mu bukene. Jean Paul Rowe twavuga byinshi, nagira ngo nshimangire kuri izo ngingo ngivuga zose. Dufite comment nyinshi tubona umwanya kuvuga z'Abanyarwanda batwandikira, ariko uhereye kuri iki ngiki, fata iyi Transparency Rwanda. Usibye ko nge mbona harimo n'umukino, harimo umukino wo kugaragaza ko opposition mu Rwanda ihari cyangwa imiryango itegamiye kuri leta ihari. Kagame aho uburenganzira ati ni mu challenge mu twamagane, natwe turababwira ko twabishyize mu bikorwa, none twereka abanyamahanga ko demokarasi ari mu Rwanda. Ubundi civil society cyangwa societe civile nizo zagombye kugaragaza leta ko idakora, none zikayichallenginga niyo leta ikikosora. Hari ukuntu nanjye mbifata nkavuga nti bafite ukuntu bakina umukino, Ingabire Marie Immaculée akajya hariya ati rwose Abanyarwanda babayeho nabi, ibyiciro by'ubudehe ntabwo bishimye, nta muntu wajyana abana ku ishuri batatu ngo abashe kubishyurira. Ariko ibyo tuvuga buri munsi, noneho Kagame nawe akaza na Minarokiti nyuma dushaka kubivugurura, bafite ukuntu bakina umukino buzuzanya, bakereka abazungu ko demokarasi ihari, bakavuga yuko barimo kwimprovinga imikorere, ariko bose batahereza umugozi umwe, bakora ibintu bimwe, biba abaturage kimwe, babanyunyuza kimwe. Nicyo rero nagira ngo nkunganire bwana Jean Paul, otherwise ibindi byose numvaga byari bishimishije, gusa nicyo nagira ngo nkunganire ku bitekerezo numvaga nari mfite. Ubwo wenda wakomeza kuzindi nkuru ufite. Serge, urakoze cyane, urakoze kuri izi manipulasiyo, nta nubwo yenda ndi buzigarukeho cyane, kuko icyo bakoze ni ukutwereka yuko ibyo twavuga kuva kera kose, twebwe bakaba baratugize nyine babana wa mwana murizi. Bari abantu batugize babana barizi badakizwa intozi, kandi byavuzwe n'abandi bantu byo bigoye cyane kugira ngo kuzajye kwinyomoza. Ariko nta gishyashya, Himbara yabivuze igihe kinini cyane, avuga ko biriya biri doctored cyangwa se biri manipulated cyangwa se nk'uko twabyise tekinika, ariko nta muntu wigeze ubiha agaciro. Ushobora kwibaza impamvu bije iki gihe gusa.
kubindi wenda na usibye na Himbara Kagame se we ntabyivugira mu mwiherero wabayoboza ati mura technique ati murabeshya ati mu mushaka gukorera ku gitutu muri Sena na Sena mwiherero muri parlema barakora izo deba bakaba bariya ba Rutaremara bose baza bakabaza abantu baje bati imibare siyo ibyo twabonye si ntaho bihuriye barabyivugira sinzi impamvu ubundi bajya kurwana no kubihakana kuko ubwabo barabyemerera icyo gusa bivuze nuko ya misi y'ikinyoma nyine kuko yarangiye ubu hagiye kujya haza bad news ntabwo araho gusa ni henshi twahuze dusoma mu yandi makuru Azam murabizi ko championnat yo mu Rwanda nkiriya twita Premier League ndetse ndumva nayo ariko bayita Azam Premier League y'u Rwanda amuterankunga bari bafite bari barandetse bakoreshaga iryo zina ahantu hose kubera umuherwe nyine ufite izina rikomeye Azam nayo yarekuye Ferwafa amasezerano yarafitanye yavuye n'izina rya competition rizahinduka ntabwo izongera kwitwa Azam Premier League Rwanda ubwo nyine bazitwa byenda bazitwa ndise ubundi bakabaye bitwa bari kuzaba barafasha babaherwe b'u Rwanda aho bose yagiye bakindagura batakindaguye yabacira ishyanga burero sinzi ukuntu azabyita niba azabyita agaciro Premier League bagiye kuzagita ishema Premier League niba azabyita Kagame Cup yarapfuye nayo ntikora amafaranga yo kuyifasha nayo yarabuze hanese riba za Ferwafa Federation y'u Rwanda nayo ubu ntabwo ifite izina rigiye guhinduka kandi shampiyona ndiba zeritangiye izina rigiye guhinduka rihindwe n'iki amasezerano n'umuterankunga yahagaze mubeye nkuko muzi English Premier League muyizi kera yitirirwa iriya bank ya Barclays abandi buke bakora bagenda basimburana bakagira umuntu uyitera inkunga akahindura izina wenda banki yindi kayitera inkunga ikitirirwa ibyo mujya mubibona ko bavuga Pepsi half time ibyo birabaho ntabwo ari ikibazo ku Rwanda rero ubu ngubu akabo gashobora kuba kashobotse bagiye gushaka gusaba abo bimye mu Rwanda batangira babwira ati mutange amafaranga hariya niwo ko gukunda igihugu nimutabikora ubwo namwe muri kumwe n'ibigarasha no kuvuga ngo muri muri za propagande kuki mudashaka guteza imbere umupira w'abanyarwanda ariko Kagame yavuze ko we yumva nubundi yajya mena televiziyo mu gihe yabaho ubonye none se uwo bazamu ni bariye bazamu ni azamu we kuraje ivana he uravuga ko ibyo bakora ni nko guta inyuma yahuye wumva no kubireba nta n'icyo bikubwiye abakinnyi ba Premier League y'u Rwanda ntabwo ujye ubaha agaciro ntabwo nta kintu na kimwe cyabatera ishema niyo komeza gukina umupira w'amaguru azamuwe ni ukumurya amafaranga gusa kugira ngo bimwitirirwe kandi ekipe ntizi karifiya ejo bundi mwavugaga ko u Rwanda rwo rwonyine muri East Africa rutagiye muri ziriya competition si uwazamu yaba ashakiye agurisha iki imipaka yarafunzwe publicite se yo kugira ngo hazagurwe n'abandi abantu barakennye zikomesha zirebwa nande ngo zikore iki nta na kimwe sinamurenganya sinarenganya iya sosiyete ya Azam yo kuba ishobora bashobora kuvuga bati jyewe ndabona nta kintu tuvanamo ahangaha bagafunga ariko ntabwo ari ubwa mbere biba bibaye n'ahandi hose za competition bashobora guhindura sponsors ariko ibyo mu Rwanda by'amakuru dufite nuko ari barimo barakame ikimasa ntabwo ari ahangaha gusa mwabonye za kitanz umuntu utazi gusoma ngo baramuca amande ya magana inani harya ibihumbi bibiri
ibihumbi munani reka ndiho ndagerageza kugera kuri actual aho bavugaga nyine yuko ngo amande baba ngo babajwe nuko baciye amande magana inani yuko atazi gusoma ariko ngo bazaya ngo bayamushubije ntabwo ariho honyine gusa abantu bariho baracibwa amande kubera ko ngo bahagaze nabi mu muhanda byanyibukije nsomye iriya kitansi bavuga ngo umuntu kubera ko atazi gusoma abantu bamwe baravuze bati ni ishyano Rwanda Revenue irihutira kujya kubinyomoza abantu baravuga bati nibura barabinyomoza no ntabwo barabinyomoza n'ibihumbi bibiri ntabwo ari magana inani kandi nabwo nitwe twabikoze kuri radiyo itahuka mbere ibihumbi bibiri kubitangaza bituma Rwanda Revenue Authority ijya kujya kubinyomoza ariko ntabwo yabinyomoje kubera ko itayaciye cyangwa itayakiraga twarababwiye ko abantu bajyaga mu isoko n'inkoko bagasora binjira bagasohoka bagasora basohoka imisoro itanditswe ahantu niba uremye isoko ukishyura ubu rero impamvu babi bagiye kubitangaza no kubinyomoza ni uko byagiye hanze hari umuntu wagize kuraje arabifotora arababwira ati dore bibaye kuri uyu musaza ntazi gusoma kandi ntiyavutse ku bwa Kagame nibura avuga ati jyewe wari warashyizeho amashuri ndayirengagiza uretse ko ibyo n'ubundi constitution ntabwo byari bikwiriye ariko by'i Rwanda kujya constitution kwagiye kubitindaho nta kintu gikora kuri iyo constitution y'u Rwanda uretse gusa gukingira ikibaba Kagame noneho uwo nuko yabonetse ari umwe abahuye n'ako kaga n'ishyano ryose niko mu Rwanda bisigaye economic bad news ni nyinshi cyane mu Rwanda ntabwo twanazikavuga ngo tuziranye ibyo tuba tugamije gusa ni ukugira ngo tubwire abo abataranabyemera bamenye ko aho duhagaze ari aho ukuri ndetse mukwiriye namwe kutugana tugafatanya uru rugendo Kagame we gusurvivinga kwe ni miracle ntabwo nzi ko binashoboka bariya abantu bari bamuhagazeho batangiye kumutamaza ariko noneho hari ndabona bayavuga ati imisoro winjiye mu isoko urasora wagurisha cyangwa se utagurisha nabwo ugasora unasohoka ngibyo ndabona byanyibukije muri Congo twebwe nk'umuntu wavukiye muri Congo hari n'abandi bari bubyibuke uko byagendaga aho bakoraga za blog z'abariya bajyaga kwishyuza bakavuga ngo abantu bazaga mu mago y'abantu bakavuga bati imisoro ya hygiene y'isuku niba bavuze bati isuku ntayo dusanze bakazitura ihene iri hafi aho ngaho intama iri hafi ingurube iri hafi aho ngaho noneho ngo hari n'igihe bagezaga bagasanga ibintu byose biri ku murongo nta na kimwe nta kintu kibuze isuku irahari hari n'amasomesoro yagiye utoherezaga abana ku ishuri nayo bamesa amafaranga amande bigera ubwo noneho ngo bakaza bagasanga nta kibazo isuku imisarani abana bariga byose ntaho babona baguhera mushinzwe imisoro n'abapolisi nyine bahetse imbunda mwekareba agira izo hene ziziritse aho ngaho akavuga mu rurimi rw'igiswahili akavuga ati ule mbuzi wako ule akisema tu me na beba urumva kuko ihene ntiyamaramara amasegonda agahita arahebeba kuko ntakosa ivuga kuvuga ngo niba asanze ibintu byose ari ku murongo iyo hene niyabira gusa gatoya ndayitwara kuko nta infraction yari ihari amakosa ntayari ahari nayo mbonye ko icyanzanye si ukureba ikosa wakoze ahubwo ni uko waje gushaka iyo mbuzi ye impamvu niyihe rero niho turiho tugana mu Rwanda mwagiye mwumva Mobutu article 15 ngo deprayez vous
kuko batari bagishobora guhemba abantu niho mu Rwanda birimo kugana bagiye kwabwira ati mu guhemba bati patriotism nigeze mwumva definition ya patriotism ibyo rero nibyo ngiye gukurikira ubwo noneho nibura Congo yo debrevu wajyaga naho hano ugasanga he ni hari ubusaziri imyaka bababwiye ibyo ibyo baba bagomba byo gusoma ibintu byose harwanyandikiraga hangaha mbwira ibya mande nyine ko jyewe mvuga mbore gatoya bati uravuga mande yo kutamenya gusoma gusa ibigega bya leta ubu ni vide ubu aho bukera bazajya barara inyuma y'amazi y'abantu bashaka message zimwe ntabwo nzajya nzisoma ati bashaka za infraction so ni byinshi byo bavuga koko niko bimeze reka rero nibura nuko nababwiraga muri Congo niyo debrevu warayikoraga hari abantu police awitaga abajandarme baragendaga bakajya isoko niba rirema ahantu runaka noneho urabona ku isoko rero rifite amayira menshi yinjira mu isoko bakagabana abajandarme bakagabana ahantu bakazana abantu babaherekeza n'amasafuriya cyangwa imifuka bagashyiraho bariyeri niwe wikoreye agafuka ugashyiraho ibiro bitanu ariyo se bazabikura hehe umugabo agatahana imifuka ndetse ugasanga abapolisi niba ariho bagurisha ibishyimbo bashyize bakuye kuri bariyeri nta kimwe mu icumi cy'abadivantisi genda bakuraho ingimeri ikiro kimwe ntabwo ntibatwaraga byose ariko n'uwabitwaraga n'uwabitangaga yabitangaga umutima mwiza kuko yagiraga n'ibyo asigarana ubukene buri mu Rwanda se wibaza ko bizagenda gute kandi ko batangiye kubitwereka uribaza ko wajya gusaba navuze nti niba Kagame yarashyizeho amashuri umuntu akaba afite imyaka 25 atazi gusoma yenda ukamusaba ayo amande ukavuga uti kuki utaje gusoma nabyo sinshobora kubyumva ariko nibura wasanga uvuga uti yenda aravuga ati ko nabahaye amahirwe ntarababwiye ngo mwige mbahaye inyange ngo muzinywe mwige mutunganirwe kuki mutiga yenda akaba ari nka encouragement yo kugira ngo bagende bajye mu ishuri reka twumva ka audio gatoya ku budehe tugaruka mu kanya uvuga ngo abantu bajuriye ngo ntabwo twa ntabwo ubujurire bwizwe kandi twebwe tunzi ko nyuma yo gusohora ibyiciro by'ubudehe hajuriye abantu bagera kuri 40% kandi ubujurire bwose twarabwizwe ikindi navuga nuko hari ibintu byinshi buri by'abaturage muri ubushakashatsi wabonaga nyine hari n'ibyo abaturage bavuze cyane kandi umuturage akenshi ibyo umuturage avuga nyine hari ibijyanye n'ibintu by'inyungu n'ubundi bagenda bashingiraho kandi ibyinshi ntabwo biba ari byo maze kubibona henshi abayobozi b'inzego z'ibanze bumve ko ikigene bari ukuzamura umunyarwanda kandi n'ubundi leta ishoramo amafaranga menshi cyane nibareke bave ku bintu byo kuvuga ngo barashaka kugabanya umubare w'abakene kuko ibyo ngibyo binica n'igenamigambi rindi risanzwe niba icyo kintu nabo nibagerageze bacyumve kandi ubirenzeho anabihanirwe rega ikibazo cyo muri iki gihugu ni uko umuntu akorana amakosa ntahanwe nabyo biraho noneho ikindi hari serivisi zimwe zigomba kuva rwose kuva ko bafatira ku cyiciro cy'ubudehe wenda ndi mu cyiciro cya gatatu n'urugero uri umuturage uri hariya koko ufite inzu ufite imirima nta n'ubumuga ufite ariko ufite umwana ujya muri kaminuza ntabwo bwa bushobozi bwo kugutunga buzabasha kwishyura kaminuza icyo ngicyo rwose kikumvikana ko nta munyarwanda wabasha kwishyura abana babiri batatu kaminuza n'indi natwe ubwacu n'abavuga ngo bafite n'imishahara usanga bafashe ideni icya gatatu tutagira n'amikoro nuko tubishoboye sinzi ikintu bahereyeho batatu twabaza bakatubwira ngo ubwo ni uko imashini yabigenjeje reka tuyobere ibyo ari byo badushyize mu byiciro bya gatatu ntitubashe kubona uko twivuza kandi babaha inka uri mu cyiciro cya gatatu nta nka abasha kubona kandi ni ukuri nta mibereho dufite ibyo kudushyira mu cyiciro cya gatatu ubu bushakashatsi bwerekana ko 38% hari serivisi babuze kubera ibyiciro by'ubudehe byakozwe nabi rero iyi ni imirabyo gusa inkuba
ziracyari inyuma saho bipfira gusa reka mwumve nahandi bipfira nabasabwa guhinga ibigori ibintu bavuga ko kuri bo byabateje inzara tutisemeje ingaruka zivuze zamaze no kuboneka n'inzara kubera ko imyaka twabashije guhinga barayiranduye bayimazemo utarayiranduye mbere yaciwe amande y'amafaranga ibihumbi bitanu nimba utabiranduye turayaguca waba uri murimo abirandura bakaza bakayaguca ati wabirandura utabirandura n'ibitanu bari kubyishyura nta kindi meravuze ati niba bishyura ibyanyu byangije abivugira na kuri rapoto yaje nka saa kumi za nimugoroba kudukorera inama ati ikintu cyari kinzanye ni icyo kibazo cyateje umutekano muke reba icyo gihe kugeza na n'ubu nta n'indi nama turabona ngiye kutubwira ibya muganga ndakubwira ukuri ko n'ubu inzara ngewe ntazanayikira ubu ngubu kiriya gishanga nicyo nahingagamo nkapfa kubonamo utwaka ariko kuva baza bakaturanduza bakanaduca amafaranga nk'amafaranga nabahaye nayo nari naguje umuntu nayaguje n'ubu sindabona ngo mbe namwishyura twahoze ku cyizere ngo bazayatwishyura bazayaturiha ibyo byaheze mu nzira urarimye urateye izo bobere zaho umushogoro usimana ibi rero uravugira abantu benshi cyane mfite amakuru menshi kuva Kigali ajyanye n'ubutaka n'ibishanga ariko aya makuru akenshi nkunda kugira ngo nzakomeze kujya nyerekera Edward ndetse na team ye barabisobanukiwe kundusha babivuga neza kundusha ariko iby'uyu mubyeyi cyangwa uyu muntu yavugaga bijyanye n'aho atakireba mu Rwanda kubera leta yashyizeho politike zayo ngo nize ibishanga ibyo ni ibintu bisangiwe na benshi cyane mfite amakuru menshi y'ibishanga batwandikira naho abantu bagerageza kujya gupfurika imitwe ngo barebe ko ari ikintu babavana ahantu kicyabazamura nabyo leta hose yarabakomanyirije ntabwo ari ubiracyakomeza niyo mpamvu uga nti ntabwo yari information nshya dutanze ahubwo aho bigana niho hagomba gutuma buri muntu wese avuga atari ko ntiyaba hageze ko genda koko twitandukanye n'iyi leta twahoze tuvuga ibintu bya Sezibera wibaza ko Sezibera nibaramuka bamuvanye ku isi Kagame azaba avuga ati amaraso nanyoye arahagije nta yandi reka ndekeraho cyangwa muzatangira kurebana muvuga ati ubu ninde none gukurikiye ni jyewe se Karuretwa ni Nyamvumba ni jyewe se Kabarebe ni Kayunga se ninde none se ubu koko ikosa ko risigaye ringana ngo impamvu ingana ururo mwavuga Sezibera azize iki mwene ngurube we aravuga ati reka niteganyirize mwumve uko yiteganyirize murabizi ko nubwo twe twifuza guteza imbere igihugu hari abatakifuriza neza baba bari mu karere baba bari ahandi aho mutuye hirya no hino ariko namwe n'uruhare rwanyu kureba abanduza isura y'igihugu abarurwanya mugakoresha imbuga nkoranyambaga n'ubundi buryo kugira ngo muvuge ukuri ku Rwanda abo bantu ntibakomeze kutwanduriza igihugu iyo niyo ubwo n'ubwiteganyirize aravuga ati yenda hari nimbivuga gutya ngo ni napfuye munsi yenda ngo gupfa ngo none nako ngo napfuye kana buri muntu wese nyine abakiza amagara ye ariko ngo hari abantu ngo barwanya igihugu none se bazareke kurwanya ubutegetsi pozisiyo ziba ahantu hose ntawe uzitaba ahubwo mwebwe nimwe mugomba kudefanda pozisiyo yanyu abarwanya ubutegetsi bakabura argima ibyo bavuga bikaba imfabusa ntabwo ushobora kuvuga ngo mugende muturwanyirize abantu ntabwo byabaye uretse mu Rwanda leta bayirwanya bazahoraho uko yazisa kose nubwo yaba yambaye ikanzu ya marayika ifite n'amababi guruka hazaba habayirwanya ni akazi ka leta kudefanda pozisiyo yabo ariko of course by'u Rwanda ho ndabyumva mwadefanda iki ni ukujya guhiga abantu kurwanya leta
urwanda baravuga bati tidushobora guhunyemoza ibyavuze ahubwo tumucecekeshe mu buhe buryo amarozi kwica kubahiga kubafunga kubaregisa bo bumva ko ubwo ariko babakoze akazi ariko niki kwereka ko ntarigima bafite ubundi leta nyayo yemera ko yatowe n'abaturage ndetse tuve kuri 99% tuvuge 60% iyo opposition ya 30% ije ikavuga ati no policies z'iyi leta nimbi nizo gukenesha abaturage mu gitondo ushinzwe itangazamakuru ajye hari akavuga ati ibi ni destruction murebe ibyo twakoze murebe aho tugeze murebe no mu bukene bwacu ibyo tumaze kugeraho bakaza bakadefenda position ya leta ariko impamvu badashobora kudefenda position ya leta uyu mwene ngurube wigize mu motsi wa FPL akavuga ati nta kintu dushobora kuvuga ntidushobora kuvuga ibyiza twagezeho ahubwo ndabasanye mugende mu bintumwa zacu murwanye bari abantu batwifuriza amahoro mubama murwanye abarwanya leta ibyo bibaho arantu byabaye ta nukuvuga ngo nawe niba wizeye ibyurimo niyo leta ukorera numugati nibonge wariye nkuko abyivugiye ati monsieur le ministre twege nkuko wacu tubyita nitwongeye twariye niko ya felicitaga umuntu wo muri South Africa ko yubonye ubutegetsi hari yabaguhaye ministere ni nonge nari ntabwo ari ari ugukorera abaturage nubwo wabihemberwa ariko akaba ari passion yawe ariko hariya muri leta nayo mpamvu ubona ko bose bagira hariya bagakubita ibipfukamiro hasi bagahakwa bakaba no guhakwa gusa kubera yuko imenze yuko ubwabo bararengera inyungu zabo yes n'abandi barengera position bafite ariko bakerekana impamvu ari better than uko impamvu bashobora gukora neza kuruta abanabo bakarengereza nyungu za leta ariko bafite passion bafite ibyo ba believing bafite ibyo bemera ariko noneho nawe uhembwa birakunaniye ntugishoboye kurwanya abarwanya ubutegetsi urabwiye ati mugende muturwanyirize abo bantu murabizi ko nubwo twe twifuza guteza imbere igihugu hari abatakifuriza ineza baba bari mu karere baba bari ahandi aho mutuye hirya no hino ariko namwe n'uruhare rwanyu ku reba abanduza isura y'igihugu abarurwanya mugakoresha imbuga nkoranyambaga n'ubundi buryo kugira ngo muvuge ukuri ku Rwanda abo bantu ntibakomeze kutwanduriza igihugu niba icyo gihugu bacyanduza kikandura nuko cyanduye ntabwo ushobora kucyanduza ngo bifate nuko koko kitandi kiba cyanduye ariko igishekeje gusa no kumva batuma abantu civilians bagombye kuba bavuga bati reka nkoreshe time yanjye kuri social media kuri Facebook Instagram ni promoting ibikorwa byanjye mbe creative shaka ikintu avenir yanjye future yanjye cyangwa se nkore networking indeba jewe Jean Paul cyangwa se uwo mwana barimo babwira imyaka ingahe none nabo bose ngo muhagurukire hamwe ibe ami yo kurwanya abarwanya ubutegetsi ndo nta n'ikindi bazakora kuko social media yoroheje ibintu ngo mujye mwirirwa kandi mwabonye ko ari byo akora ariko warabihemberwa urubyiruko abantu bose ni utabikora urumwanzi igihugu kukita kubona kuri social kukitarwana biriya by'abandahiro nabonye noneho yazanye ibindi bihomvu byinshi cyane ya leta barashyitsebye cyane ariko hari naho bigera ukavuga uti banza hari mugani twa dukwiye kuyatureka abayiturwanyiriza bakayiturwanyiriza tugakora ibindi ibyo kuvuga tukareka bikavugwa n'abandahiro bikavugwa n'abandi wungira iki bikavugwa n'abandi nk'ibi byose bavuga nakagamubwe asigaye abakora bagakora ibindi ariko can you believe aho leta igeze
kera baratubwira ngo bongo abantu ngo bakoze ngo kwa habyara ngo bize muri francophonie ngo bari ngo ba donc ngo bazi administration bazi ngo buryo ngo zinseko gute se umva ubungubu wavuga kuyeze iki yizi mu bubiri yize hanze ntabwo yize wavuga ngo yize y'amashuri yo imugakenye mu bari abo mu gakenye abakomoka mu gakenye imvura yagwa bakababwira ati mutahe ntago ariko byagenze ariko arahariya ntazi leta nyina akorera avuga ati mwibwe mushyire mu imbaraga mujye mwirirwa kuri internet murwanya barwanya ubutege abazikorera hanyuma se bazakora ryari baziteza imbere ryari internet ifite ikindi kintu yabamariza ntago ari kurwana ngo nariye ngo nibwo butore ukicira aho ngaho musukarenga oya twe turi muri business yo kurwanyira leta kandi nivaho ahasigaye leta izakora akazi kandi igira abayirwanya nibyo byifuzo byanjye bayirwanye leta ikora akazi ko gusobanura kagisobanura abaturage ariko leta itaratowe barabitwereka waba noneho utaratowe kuri 67 waratoye 99 ukagira impungenge ukadagarwa bigeze ahangaha ese kibuduhishe niki kutato biragaragara Jean Paul niba hari zira message wowe washobora kuzisoma ntabwo ngufite kuri ntabwo ngufite jewe sinshobora kubona nsigaye mfite ikibazo ahangaha cyo kubona micro z'abantu muri studio ndabizi mushobora murenza umwe ariko ntabwo mfite uburyo nshobora kubona zira message zo kuri YouTube message ndibona zibona zimwe zirimo blog nyinshi cyane ariko buriya namwe nuko mutabizi nanjye narerewe muri ya dini ntabwo buriya benshi ntabwo babizi ariko ntabwo ari ukuvuga ngo ndiho ndasebye abandi banyamadini kuko nanjye ubwanjye nari ndabizi ibyo ibyo ndimo kuvuga nibyo niboneye n'amaso yanjye ndabibonye ko utari mu rugo Jean Paul B Samaza ndaza rero kugira ngo mbisegureho ntabwo turi buze kubona uko dusomazira komatereza kuri YouTube ariko dushimire abantu bazitanze kandi mu byukuri ribaza ko niba ziri kuri YouTube yenda zishobora kuba zinagaragara n'ahandi ariko iyo audio ntabwo ndibuze kugenda ntayibahaye hari audio nari nabonye muri studio sinzi significance yayo cyane ariko nireba ivuga ku bintu bya Ebola na masegonda gusa reka twumve niba hari ikintu kirimo twagombye kuvuga mbere yuko dusohoka ibi leta y'u Rwanda irimo kubikora mu gihe mu bihugu by'abaturanyi nko mu Burundi havuga icyorezo cya Ebola ndetse n'indwara ya malaria ahanini bikunze guterwa n'isuku nke ibi ni ndumva ari amakuru magufi cyane reka rero dusoreze kuri iyi audio ivuga kuri aho reka nze mbanze mbabwire inkuru ebyiri ngufi cyane dusoza cyangwa se Businge ikinamico Businge yakoze avuye mu karere ngo yabonye itike y'50,000 ngo none ngo azayishyura ngo bamwandikiye ngo kamera ngo zamufashe ngo yirukanka ngo ariko ngo nta kibazo ngo agomba kwishyura ibindi ni ibijyanye na Antoine Rutayisire avuga ko ngo tekambanze yendane kuza kwigarukaho ibi bintu bya Businge ni kinamico rikomeye cyane Businge ngo yaragiye mu karere ka mbare ngo ni gato ngo Businge yaragiye mu karere ko ngo yagiye gusura ngo zagereza ahantu ngo hanyuma ngo ikamera ziri ku muhanda ngo zimufata yirukanka abantu rero bo bakavuga ko ngo ari ngo imikorere nyine ngo nta muntu ngo amategeko atareba no ntabwo ari byo ubundi nka Businge ntiyakabaye ajya no mukino mu biturage adafite na police nibura uyu ni umuntu ushinzwe justice mu Rwanda
yagombye kwaherekejwe n'umupolisi cyangwa ndenatwawe n'umupolisi cyangwa se uko byagenda kuvuga ko atakora umupolisi atakwirukanka cyangwa atakora amakosa ariko yari mu rwego rw'akazi iyi mivuduko akenshi ntabwo baba bayireba ministre wa justice kumva ko adashobora gufata escort za RIB cyangwa se nako amini za police bakabajyana nawe bakamuherekeza kubera umutekano na traffic ngo ataza guhera muri traffic ibaye ngombwa ukumva ko ibyo ari ugushaka ngo kwerekana ko ngo amategeko akora mu Rwanda waba wibeshye cyane ibi ntabwo ariko bigenda ahubwo icyabaye nuko cyakora mu gihugu kuvuga ko yagomba kugenda yikoreye imodoka 8 ariko nzi neza nashidikanya ko yena abashoferi be ari abapolisi cyangwa se ni imodoka ishobora kuba itajya iba stuck muri traffic yenda cyangwa se iba stuck muri traffic iyo bibaye ngombwa ariko ni gake cyane kumva ko nka ministre Busingye ashobora kujya muri mu turere ahantu hanyuma akaza kuba gukizwa n'amaguru nkuko bigaragara muri iyi Twitter yashyizeho ifoto y'ukuntu kamera yamufashe nibaza yabikoze mu rwego rw'igerageza ngo bamufatiye ahitwa Gihuta bamuha BID bavuga tike ko ari 50 umuvuduko yari ariho 81 ariko iyi ni ikinamico ibi ntabwo ari ibintu bisanzwe nyine bikorwa na buri muntu ni ibintu by'ibinyoma biraho ngaho gusa cyakora aravuga ati bagiye bamwandikira amubwira ati honorable ministre nayo nzi ko uri exempted aravuga ati ntacyo bitwaye Joseph ati noneho ubumvise ko ari contraire yuko y'ibyo wari uvuze ko ntari exempted so bandi bati urayobora werekana nyine utanga urugero kose ibintu by'ibinyoma ntabwo amanyanga bakora ni menshi cyane ibyo bakora bitari ibingibi bya traffic violations bambura abantu bibanza bakora amahano bateye ubwoba ibyo nibyo bikwiriye gufatwa gufatirwa ingamba ibyo bita abuse of power abus de pouvoir ibyo nibyo bikwiriye kuba bashaka ahubwo ko abategetsi mu Rwanda bagomba kujya baryozwa ibintu kimwe n'abandi igihe bakoze ibinyuranyije n'amategeko ariko ikintu cyitwa traffic violation kumbwira ngo umutegetsi yahaniwe traffic violation wo ku rwego rwa minister and police wa justice really nanjye ahangaha nshobora ku mu buzima so kuvuga ko ari uko ndi exempt ariko nzi neza ko itike nishye rimwe gusa ibindi kandi ntabwo ari uko abantu bose bafite uburyo bashobora gusobanura kubera n'akazi babakora bakaba hari ibintu bimwe na bimwe bititabwaho cyane cyane ibyo bita traffic violations tarimo accident speed minister of justice hypocrites zinigerya gusa zo kubeshya iyindi nkuru ni ya Antoine Rutayisire Kagame ari amatorero yose niba amadini nako nge nibagirwa nkahita amatorero yarakwiye kwa kuko yarayafunze aho ngaho twakwemera ikibazo nuko yafunze taragomba gufunga agasiga yagomba gufunga abyitwa ko basengera kwa Rutayisire ndetse n'abandi tuzagaruka mu misiri imbere ibi bintu byo kujya mu rusengero witwa ubeshya ko wubatse inzu y'Imana abantu aricyo cyabazanye kuvuga ati ndaje kugira ngo mbabwirize ubutumwa bw'uyu munsi bugamije kubasobanurira impamvu nyakubaha Perezida wa Repubulika atabonye igikombe cy'amahoro cy'isi cyitiriwe Prix Nobel bakristu ni ukubera ko yakoze ibintu by'ibitangaza atifashishije Ubufaransa atifashishije Amerika Canada n'ibihugu by'amahanga haleluya ibyo nibyo bya kwigisha mu rusengero ngo Kagame ngo kubera iki atabonye Prix Nobel vraiment oui pasteur ibyo bije bite mu rusengero
Antoine Rutayisire ngo yaje gusobanura aho yabivugiye ntabwo namubonye byumva ntabwo nabonye ntabwo namwumvise abivuga byanditswe mu gihe aho yabivugiye hose Antoine Rutayisire azwi nka umulideri wa we deem religious leader ntabwo ari umu advocate wa Kagame ntabwo ari umuvugizi wa Kagame ubu idini rye barifunze iri ntacyo ryabarivuze ndabizi ari benshi bari we offended bari burakazwe no kuvuga ngo yaba arifunze ariko nicyo cyari kwiriye ndagira ngo mbonye message ko abantu bashaka ijambo mumbabarire sinashobora kubibona ni hari ijambo kubera ko mfite ikibazo ahangaha muri studio ntabwo ndiho mbona ntabwo ari ubwa mbere bimaze sinzi ikibazo gihari ariko ndagira ngo mbasabe mube brief kuko amasaha twateganyije twayarengeje reka yenda mbahe iminota 10 yo gutanga ibitekerezo byanyu niba hari ntabwo nshobora no kubona nimero yawe ariko kaburi muri studio yenda twaguheraho ugatanga igitekerezo cyawe contribution yawe niba unyumva waba wageze angaha muri studio ushobora kumbwira noneho ugatanga igitekerezo mukanye ariko nimba ntababonye ndaza kubakinira audio ya nyuma ya Wilson neho yabwiraga VOA icyatumye bakora ubushakashatsi bw'ubukene Financial Times yego Jean Paul yego nakumvise ni Zephanie uraho ndakomeye kandi nawe uraho yego komera najya ngo ahantu nabonye radio itahuka ikunze kwerekana aho ubuvugizi yakoze wa muturage bamuciye amafaranga kubera ko atazi gusoma byagaragaye yuko ari igikorwa kikenewe kuvugwa ariko radio itahuka yibagiwe yuko cyangwa kubwira abanyarwanda yuko niba barisubiyeho ya cya giciro bari bamusabye bakagikuraho kubera ko gitandukanyije n'amategeko nagira ngo abaturage bamenye yuko biriya bintu uko babikuyeho ntabwo bivuze yuko batazongera gucibwa ariya maturo cyangwa se iriya misoro ni ukwibagiza abantu ni ukubabwira ngo twabagiriye neza ngo twabakuriyeho biriya ariko ejo neza ubundi biriya bizagaruka ntabwo ntabwo byigeze bivaho nta nibyo babakuriyeho babagize ikimwaro gusa noneho baravuga bati uriya muntu yashubijwe amafaranga ye ariko ntabwo ari we wenyine abandi se ko batayabashubije bariya ziriya nk'uko Beatrice yavugaga ko batayabashubije bagurisha binjira mu isoko bavamo iriya ni ikinamico yo kuvuga ngo kubera ko twafatiwe mu cyuho reka twerekane ko biriya ari indisipurine ikorwa n'abandi bantu twebwe tutabyaprovinga ndetse twakoze ibyo bita remedy we have mbese twagize situation twatanze na solution ntabwo ari uko gusa twaciye ibi bintu by'akarengane ahubwo ndetse n'igihombo yaba yaratejwe twayamushubije ariko ni ikimwaro ntabwo ari ukuvuga ngo nuko hari solution genda ngo bashaka kugira ngo berekane ko ngo icyo kibazo ngo bakivutahuye none kirazwi bagikoze bakizi ahubwo ni ikimwaro gusa bashaka ukavaringa wakomeza ya nagira ngo nongereho yuko nta n'ikimwaro bagira biriya bavuga uyu munsi banabyibagiwe kuko hari ikiganiro twigeze gukora kuri radio jyewe na Enoke Kabera ku misoro icyo gihe ibyo izo nkoko murimo muvuga abasoresha zije mu isoko bakanazisoresha zitaguzwe ntagiye ibyo bintu twarabyamaganye ku mugaragaro n'ibindi byose bisa nabyo hashize iminsi ibiri noneho basohora itegeko teka rya perezida wa repubulika y'u Rwanda
rivuga yuko ibyo bintu bitagomba gusoreshwa. Nukuvuga ngo ibya miliyo zida nkoko zagarutse zariza hari itegeko ryo mu 2022 cyangwa na kanga rivuga yuko ibyo bintu abantu bagomba abantu bajyana ibintu mu isoko badasora ari n'ibintu byo muri fabiye y'ibyo twese abantu bafite inuza y'ubucuruzi y'ibice byose bariya iriya tike niba ari tike niba ari ibiriya bakoze byo gusoresha ntabwo bazabica kandi ntabwo ari bariya bonyine babikoze iriya biriya bita inoza imihigo bajya gukora nituma bakora biriya bintu bishishitse biriya bintu bitagira ahandi muri asambure batamenya no mu gituza bakajya kumukoma ngo baguciye amafaranga y'ibi n'ibi niba ugasanga warakoze siriya za tike n'ibyo byose nagira ngo nongere ngushimire ku cyo watangaje cyangwa wavuze kuri Sezibera Dr. Sezibera nkaba ngira ngo ahubwo bisohoke neza ukuntu yagiye mu Bwongereza yagiye akavayo arwaye yenda anyuze no mu Bufaransa ukuntu yazimiye ukuntu yajyanywe n'abasirikare ukuntu yageze muri Kenya ibyo bintu birimo utuze twamunyuza bariya abantu bo muri Financial Times bavuze iby'imibare turitse ejo bundi bazashyiraho iby'uburozi kuko niba hari umuntu usibye perezida wa repubulika mu gihugu isi ikurikirana ikamenya uyu minisitiri de l'affaires étrangères biriya byamubayeho mubyandike mubivuge mubigire gute bamenye yuko harimo uburozi uriya Nduhungirehe haravuga ngo bavuge ukuri uko ni ukuri bagomba kuvuga uriya Dr. Antoine Rutayisire arasabira Kagame Prix Nobel ntabwo Imana itanga Prix Nobel ibyo yagombye kumusabira ni iby'Imana yamugenera ntabwo ari iby'abantu bagira ntabwo ari amafaranga cyangwa ibyubahiro ntabwo umuntu w'umuvuga butumwa ashishikazwe n'ibyubahiro bitangwa n'abantu n'ibiki uwo muntu niba akunda Kagame akabona Kagame ari iki amusabire ku Mana urakoze kandi reka nawe ngushimire Zephanie nyuma y'igihe kinini tudahurira mu kiganiro nibyo ibyo byose ari iby'amatorero ari iby'abasezibera ibyo byose ni ukuri manganya nta kindi kintu bafite bashobora gukora gusa kubera igihe dufite ndagira ngo nyaruke duhe undi muntu ijambo numva hari uwo nshobora kubona uri kuri nimero 9072 niba ari igitekerezo kigufi ushobora gutanga 9072 uwo turamusimbutse 8 0 6 7 8 0 6 7 uwo nawe ashobora kuba yibeshye reka turebe 8 0 6 7 nimero yo hanze uhamagaye na nimero itagaragara uri muri Sezara ditahuka ubu nawe ntabwo bikunda ubu rero reka dusoreze kuri ya audio nababwiye Zephanie urakoze n'abantu benshi batwandikiye akantu gato ngira ngo mbateguze nzababwira mu kiganiro cyacu gitaha amakuru mfite avuye ahantu hadashidikanywaho cyangwa se yizewe kuko mukunze kubivuga hari umujeneral wagize atya umugore we aravuga ati ibingibi ndabirambiwe akaba bivugwa ko yahunze igihugu ashobora kutazasubira mu Rwanda uwo mujeneral abasanga bigiye bizamuteza ingorane umunsi Kagame yabimenye ajya gusaba randevu rero yo kugira ngo
ajye kwitandukanya n'umuryango we, ajye kwitandukanya n'umugore we utakiri no mu gihugu, ashobora no kuvuga ati yaranshita aragenda, ibyo nimuhimbaze, ndiho ndakora akazi kandi ndakorera igihugu cyanjye, mumbaze bindeba, nimuzambaze ibyo bagiye. Ariko ibyo nabyo byaba ari uko babimubajije, ariko ngo yaragiye aravuga ati ngomba kwitandukanya n'umugore wanjye n'umuryango wanjye. Sinzi icyo impamvu ntarabigera, nuko ntaramenye niba yaratwaye n'abana, ariko ngo akavuga ko ntashaka ko hagira yenda watekereza ko umugore ko yaramucite hari isano byaba bifitanye na yenda, nawe hari aho bihuriye ko yaba yaramumwankurajije cyangwa iki. Ariko ati ndashaka rendezvous yo kuvugana na Kagame, kamubwira ko igitekerezo cyanjye kuri uyu mugore wanjye ndetse n'uyu muryango wanjye kwitandukanya, akubabwira yuko n'ubu ibyanjye nawe birangiye, anyibagirwe mu buzima bwe. Ariko ibazaho bigera bashobora kugenda bagatoroka abajeneho batababwiye, ntabwo ari uwa mbere ngo umwe ruturutse bukuru, umuntu wa mbere wabikoze ni Kabarebe. Kabarebe niwe wabanje kujya asaba imbabazi z'uko umugore we ngo asengana n'abantu ngo badasobanutse, abantu bahanura, abantu ngo bavuga ibintu ngo bagasenga kagati yafande rwose, urabizi umugore wanjye yaradaniye kuva kera ariko ameze. Ubu rero none nuri yavuga ati aho byageje Kabarebe se ntibyamuzamuye bikamugira ministre, none uyu munsi akaba ari muri climatiseur mu rugwiro. Buriya ye ni no ku rugwiro rutagikora, ye na Minadef nyine ari umujyanama wa Kagame. Ati nanjye ndahari kwitandukanya n'umugore wanjye, bazabona kuko nogeje ubwonko bihagije. Hari wodiyo my favorite maze iminsi nkina y'umuntu umusirikare witwa Colonel Baguma, aho yavugaga ngo ibintu byose dukora ngo tubikesha ngo nyakubahwa. Urahano ubwo ari ibintu ngo tuba twarize, ni ibintu ngo tuba twaravanye ngo kuri ngo nyakubahwa. Ibyo dukora byose n'ibyo tugezeho ubu n'ingabo z'igihugu byose tubiterwa naho tubikura kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tubikura ku ndangagaciro zacu, tukuramo kwiyumvamo ubunyarwanda, kandi twumva atari ibyo twigishwa kuko twumva byatewe mu mutima yacu. Murakoze. Abasinzi abo avugira ayo mashiko numva adahuye n'ibyo numvise. Mashi barabisobanukiye bumva ko nyine ari amahomvu, ntabwo ari ukuba ko bidahuye, ahubwo ibyo bumvise wowe nyine kubera ko ufite ibyo urengera nawe akaba afite ibyo arengera, ni mu mwashaga amashyi yo mu bundi bwoko. Ariko abandi bari babyumvise, ibintu byose mu Rwanda nuko byagenze, uwo mujenerali nawe agomba kugenda agasaba imbabazi, agakubita ipfukamiro hasi ati jyewe rwose famiye yanjye ndabasabye, ntaho duhuriye cyo mwumva, naho basengera ntaho nabatumye. Ngibyo rero ibyo ibyo ngo una ku bya general yenda byo twabivugarutse inshuro nyinshi, ariko iyo niyo policies mu Rwanda, nuko abantu bagomba kwitandukanya n'ubwenge bwabo. Dusoza rero reka mbasoreze kuri iyo audio ya Thompson, ni Thompson avuga nyine uko mpamvu ngo yatumye bajya gukora iperereza cyangwa se ubugenzuzi ngo muri biriya bintu by'ubukene mu Rwanda. Ni ukubera bari bamaze kugira kwibaza impamvu icyo kinyoma Nicholson, mumbabare Catherine Nicholson, nubona umunyamakuru, I'm very sorry, ntabwo ariyo audio nari mbonye, ni yundi, ariko ni Tom Wilson. Impamvu yatumye
bakora ubushakashatsi ku kinyuma cy'u Rwanda. So the first thing I should say is that the Financial Times is not the first institution to raise concerns over this. Ikintu nshaka kubanza kuvuga ni uko Financial Times atari yo ya mbere igaragaje impungenge kuri ririya barurisha mibare. Impuguke nyinshi zari zarinenze imbere yacu, gusa ariko zarushijwe amajwi na Leta y'u Rwanda na banki y'isi yose byayihakanaga. Nari maze igihe kitari gito nzi neza iki kibazo cy'ubukene mu Rwanda. Hashize rero amezi agera kuri abiri dutangiye kugisuzuma neza. What we were able to do was download the results of a household survey that the Rwandan government. Icyo twakoze rero twafashe ibyegeranyo byakozwe n'ikigo cya Leta gishinzwe ibarurishami bari mu mwaka wa 2014 maze turabisesengura. Gukora bene ako kazi bisaba cyane gukoresha imibare myinshi, ariko hari n'ibindi bipimo by'ubukungu bigomba kurebwa n'iby'abaturage baryaga cyangwa se bakoreshaga muri rusange muri icyo gihe. Tureba kandi ukuntu ibiciro byiyongereye. Gusa rero isesengura ryacu ryagaragaje ko ubukene bwiyongereye hagati y'imyaka ya 2011 na 2014. Indicated that it is very very likely that poverty increased. Leta y'u Rwanda yatangaje muri 2015 na 2016 ko inzara yagabanyutse ku kigero cya 6%, kandi banki y'isi ntiyabashije kubyemeza. Aho rero niyo Financial Times yahereye ivuga ko iriya mibare yahimbwe. Igihe nasomaga inkuru yanyu nabonye ko mwemera ko iriya mibare ishobora kuba yarahinduwe inshuro imwe gusa. None se mbwira, inshuro imwe gusa irahagije kugira ngo ugire amakenga ku bukungu bw'u Rwanda? Iyo ni ingingo nziza, ariko nagira ngo maze nkubwire ko twandikiye inkuru tutari tugamije kongera amakenga ku bukungu hari bw'u Rwanda. Icyo tuvuga ni uko twemera ko hari igihe kimwe cy'imibare cyahindaguwe. Ibyo nibyo tuzi mu ngingo ye. Gusa rero hari abatavuga rumwe na Leta, ndetse bamwe muri biyo Leta bakaba barayikozemo, bavuga ko ibyo twabonye ari bike ugereranyije n'ibikorwa. Ariko kuba mwarifashishije abo bantu bahoze bakorera Leta y'u Rwanda, bishobora kuba ari byo byatumye Perezida Kagame avuga ko inkuru yanyu yaturutse ku barwanya ubutegetsi. Ibyo birego twarabibonye, ariko icyo nakubwira ni uko iyo usomye inkuru ubona neza ko yaturutse ku bushakashatsi twikoreye. Ni isesengura twakoze duhereye ku ibarurishamibare rya Leta. Twerekanye uko twageze kuri uriya mwanzuro. Nibyo koko twabajije David Himbara wigeze gukora mu biro bya Perezida Kagame, akaba yarahunze igihugu mu 2010. Twaramuvugishije kubera ko ari inararibonye yakoranye na Leta y'u Rwanda. David Himbara akaba kandi atarahwemye kuvuga ku ihindurwa ry'iriya mibare, ndetse yigeze no kubivugira mu Nteko Nshinga Amategeko ya Amerika cyangwa Congress. Undi tuvuga ni Diane Shima Rwigara wigeze gushaka kwiyamamariza kuba Perezida w'u Rwanda muri 2017. Byari ngombwa rero guha ijambo Abanyarwanda mu nkuru yacu, kandi twanabihaye cyane Leta y'u Rwanda. Ariko rero kubera uko ibintu bimeze ubu mu Rwanda, usanga baba biteguye kugira icyo bavuga ku kibazo nk'iki ku mugaragaro, bakunda kuba batavuga rumwe na Leta kurusha abari mu butegetsi. Nk'uko ubizi, Perezida Kagame yamaganye iriya nkuru yanyu, avuga ko ari propaganda y'Abanyaburayi, yishingikiriza ku cyemezo cyafashwe muri iki cyumweru n'ikigo SNP cyavanye u Rwanda ku mwanya wa B kigashyirwa ku mwanya wa B yisumbuyeho, byerekana ko u Rwanda rushobora kwizerwa n'abashoramari. Kuri Perezida Kagame rero ibi birerekana ko igihugu gikomeje gutera imbere. Urabivugaho iki? Icyo navuga aho ibintu bigeze ni uko inkuru yacu itari igamije gushyira mu majwi iterambere u Rwanda rwagezeho kuva Kagame yaba Perezida mu mwaka w'2000. Nta n'ubwo igamije kurwanya ibyatangajwe na SNP muri iki cyumweru. Inkuru yacu irareba igice kimwe cy'ibarurishamibare tuvuga ko cyahinduwe igihe hategurwaga kamarampaka yakozwe muri 2015, kubera ko iyo mibare itari ihuye n'iy'u Rwanda rwagaragazaga ku bukene n'iterambere.